Amahoro y'Imana mwebwe mwese mwahisemo gukurikira BTN TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo abadukurikiye muri hano mu mujyi wa Kigali rwagati nizereko mumeze neza cyane turi tariki 26 ukwezi kwa kane umwaka wa 2020 Isazo ni sasita zimaze kurengaho iminota 5 muratwihanganira bikubera ko bari bakiri mu bintu bya technique ibintu bya technique biragoye Celeste ntukabikinishe uyu ni umwanya w'ikiganiro ibivugwa mu cyumweru mu kimwe tubatwara bagejeje amakuru menshi atandukanye ariko none ku cyumweru tukaza ku meza y'ubusesenguzi ntagomba n'ingenyine bandi kumwe na mugenzi wanjye Celeste nawe yishoma boko eke mwene sirake mwene sirake nizere ko umeze neza cyane Yes, meze neza n'abadukurikiye nizera ko mu meze neza cyane. Ariko muri iminsi cyiza nta weekend kibaho. Ubwo ni guma mu rugo nyine. Guma mu rugo. Ariko muri iminsi sinza hantu nimba ari gahunda ya guma mu rugo. Sport yikorera mu ngo. Bishoboye ko nta guri kwikora. Turi byuma tugatera. Muri iminsi ndimo kubona urimo kugenda usubira bwana. Cececeresha. Ngaye nguko rero ngutagira gutabwita ubuki. Utabusya. Agabwita ubumera okay ubwo utabumera bwita iki nubwo ngubwo ngenguko rero muri ikiganiro kuri uyu munsi turaza kwibanda ku makuru akurikira turarebera hamwe ku bijyanye no kuba Perezida Kagame yaritabiriye itangizwa rya gahunda nshya yo kurwanya icyorezo cya coronavirus ndetse abizeza ubufatanye nk'u Rwanda kandi turaza kurebera hamwe ingamba cyangwa se imyitwarire ya bamwe mu bayobozi Angango hari nabanyu amazu barimo gusohora abapanga ibabo bati ntagarikwe twabateje iki cyorezo cya COVID-19 mushaka mwerekeza mu karere ka Muhanga ndetse no mu karere ka Ngororero ibijyanye no dupfukamunwa bamwe ntibatuzi nabonye urumva ibintu bitangaje cyane umuhanda uhuza aka karere n'ubusanzwe ka Ngororero wamaze gufungwa n'amazi abaturage batubwoze ntacyo bubikoraho batumuhanda wakabaye uzamurwa nkibaza nimba atari ikibazo gitunguranye kuki iki kibazo kikirimo kugaragara banke y'abaturage BPR cyangwa se Atlas Mara iragirizwa ubuhemu ubwambuzi n'umuturage kuki ibi bintu bigaruka mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo umuturage agira atya aroge inkoko 9 z'umuturage z'umuturanyi we ngo kubera yuko zamugiriye mu bishyimbo ariko se yaraziroze koko yaraziroze ngo nawe arabyemerera abayobozi bavuze bati none reka tukujyana uje kubikurikiranwaho akina biroko araguruka so ni byinshi cyane turaza kuba tugarukaho muraza gutanga ibitekerezo byanyu munyuze kuri 07 30 48 50 544 ndayisubiramo 07 34 04 85 44 ni nimero muri kuri screen yanyu so ntabatindiye rero rikamanze nakire mwene sirake aturutse yo ngiyo mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda mumeze neza yes bintu ni sawa imvura imeze nabi uravuga ko Ngororero hirya iri yizuzura ariko yaruze umuhanda urafunze bazamura umuhanda ariko buriya na niyo yarunda bazamuye nayo biragaragara ko inkuru tuzayibagezaho ku munsi w'ejo nayo biragaragara ko ikenewe bafite impungenge ko igiye kongera kuzura nanone umuhanda ukongera ugafunga none ko amazi yahasatiriye kandi bari barawuzamuye bivuga rero ngo hari ikibazo imvura irimo iragwa ari nyinshi muri iki cyumweru reka nihutishe gato icyo navuga nuko dushimira inzego bwa mbere cyangwa se by'umwihariko z'umutekano cyane cyane police zakajije ingamba imikwabo irimo iraba hari ahantu hamwe gitifu w'akagari ne ngo yari ari urushyi bari bamuvugije urushyi mu ntamikino ngo bari mu bantu baje abantu barajenjeka cyane cyangwa se gahunda bayiciye amazi uko bikunzwe kuvugwa ku mvugo z'ubu ni ibintu bitoroshye so muri make rero iki cyumweru uko bisanzwe ni gahunda ya goma mu rugo polisi yatangije uburyo bushya mushobora gusabaho impushya zo kuba mushobora kuba warahuye n'ibiza ushobora kuba ukeneye umufundi ujya gukorera amatara byapfuye gikuta cyaguye aho hari uburyo polisi yakizeho tuyishimira turaza kuba tubibona aha ngaha ubutumwa turabufite natwe yes hagati aho ikindi navuga muri ino minsi nuko abantu bamwe banze kumva utubari mu ngo urujya n'uruza rw'abantu ingendo zidafite gahunda sabira mupango urasanga zikigaragara hirya no hino
Yego. So ni ikintu rero abantu navuga ngo tuzumva ryari. Gahunda ni guma. Hari abantu wa mugabo we. Ntabwo gahunda ritembe. Hari abantu, hari abantu twagombye kwirirwa. Uzicungwa uzi inka ko nayo bayiragira. Wemera ko inka uyiragira ukihagararira hariya ndayo ikamenya ubwenge kavuga sindi burenge hariya. Uzi igitere ibisesereste. Uzi igitere ibingi ibisesereste. Dufite societe yacu isa nkaho imyumvire yayo ikiri hasi. Tunashima buri abayobozi bahora babivuga. Akenshi ubaza umuyobozi uti kuki ibi ngibi bihora bigaruka akakubwira ati kwigisha ni uguhozaho kandi ni nabyo koko. Ariko wareba muri societe yacu kibaza kubera iki ko kwigisha guhoraho ibyo babigisha nyuma yabwo barya goma bikagenda gutyo ugasanga abandi barimo gusesengura ibijyanye na COVID-19 nturi umuganga nturi n'inzobere mu bijyanye n'ubuzima ariko urimo gukora analysis kuri COVID. Nje nkibaza mu mutwe wawe ngurumva ngo twebwe ngo bigenze gutya noneho hariho nabantu numvise bari mu kuvuga ngo iyo baza kuduha uburenganzira ngo tugakora ubushakashatsi ngo twebwe twari kubona urukingo umuti ngo barimo barakoresheje ngo ibicunshu n'umuravumba bimwe twakoraga bituvura inzoka. Ibyo bintu rero njyewe ndasaba ko ahubwo abo bantu batangira no kuzamura uwo mwuka bakabaye nabo bakurikiranwa bitewe n'uko ntabwo wowe ubwawe ufite ubushobozi ntabwo wowe ubwawe ufite ubuhanga bunaniye bwananiye abandi bahanga bakiri mu bushakashatsi birirwa ku malaboratori byananiye wowe ngo wibwe hariya ujye gushuka abaturage ukore analysis ku bijyanye na COVID nta na notion uyifiteho. Ikindi inzego zibishinzwe zadushishikarije kenshi ishoboka kwirinda ikintu bita ibihuha. Ariko urajya hari ukaganira reka njye mvugire hano ahubwo nibwo ibihuha biriho reka njye mvugire hano papi buriya ku ikimezemo kiba kigoye birababaje kugenda mu nzira ukumva urabona bakwiza ibihuha undi Miss Viviane ngo yapfuye icyo nemeza cyo mbona hanza biragaragara ko afite abanzi benshi. Wao ndi benshi bavuga ko ashobora kuberanduje benshi bati wao ndi bavuga ko wari ufite nakabari we mu rugo ariko numvise namajwi yavuga ati ntakabari nari mfite atari kuko nari mfite utuyoga nakiriza ngo yakiriza abantu se abantu ubundi se ko nta gahunda yo gusurana utubakiriza gute utubakiriza gute noneho bamwe bakwise ese ka gace karacyari mu kato imitsi 14 sarwe yarangira ariko twakira minyone umwe mu bantu ariko nabo bagaragaje impungenge zuko ngo kugeza kuri ubu ngo hari ibikorwa batabona ngo n'umuriro bawo bakopiye sinzi meruka ari nawe uheburutse ubishoboye kuba hari cyo ntabwo nanjye nanyinjira ntabwo byoroshye nagiye hakurya yaho njya kujya kunganira n'abari mu nkengero kuko waratarutse haragose kandi inzego z'umutekano ziri maso kandi ntabwo nazica muri umwe ntacyo naba ngambiriye kugeraho cyangwa njya kuzira ubusa cyangwa no kugeza amakuru abantu uko bameze kugira ngo birinde ahubwo ni ingamba nziza wumvise ko undi minyone wakibaga bagatumwa cyarije undi ari mu bantu barimo babakurikirana hariya bari mu ngo barimo barategereje iminsi 14 ngo irangire. So icyo nange kuvuga rero kibihuha ngira ngo ngisorezeho umuntu arihandagaza noneho ikindi abanyamakuru mubanze mudutandukanye n'abapolitisiye nubwo bamwe bavuga ngo abapolitisiye ba mbere cyangwa se abanyapolitiki ba mbere n'abanyamakuru ariko ni nabyo buriya ntago baba babeshye ariko ntacyo rekanye nivugira ibyanjye umunyamakuru icyo nzi cyo ni ikiraro gihuza umuturage n'umuyoborwa yego twe twibere hagataho ariko umuntu abantu baraganira yakubona ngo ariko papi ngo buriya ngo ntimuduhisha amakuru ariko se ngo muravugisha ukuri ngo urapfa. Ibyo bintu ntabwo mubyumva twirinda ibihuha wowe urashaka gukwiza inzego zibishinzwe tujye tubafadingira ariko ngo kari mwebwe mubasha kumva byinshi ngo buriya umuvugishije ukuri ntihari amakuru tudahabwa amakuru wumva udahabwa na yayo minisante irasuye ku mugoroba ngo twapimye abantu 1300 ariko rero muri abo twasanze barindwi cyangwa 20 n'abangahe bararwaye urabe ngo ariko buriya nta makuru mutaduha abapfuye hariho zero abakize hariho umwe cyangwa ariho batatu cyangwa umubare runaka abafashwe umunsi n'abakize none se ndi makuru naya ahantu bari barimo barakurikiranwa naka inzego zirabiduha amakuru buri mwanya ariko kaze ngo nta buriya amakuru mutaduha zani ikibazo gikomeye cyane niyo mpamvu nakubwiye ngo turacyafite sosiyete ifite ibibazo yaba mu myumvire yaba mu mitekerereze kuko abayobozi baranavuga ngo kwigisha ni uguhozaho nkibaza uko guhozaho igiye kuzarangirira nabyo kikaba ari ikibazo cy'ingutu gikomeye cyane. So ikiganiro ubwenge ni inka nk'uko nabivuze nakubwiye ngo iyo uragiye sinzi niba ari umushumba
na hari ahantu babakomye bagira gute hari giye uje no kubonesha ukabuze ko ari amakosa ukagutire kanone shara ndebe igende idafite ikena ibondo ryaje kuko bagutabwa uyu mugaragiye ati uciye ukamero kare uhengera waruragiye mu njumbure ugahita cyane byiri hari umugabo gira mahano kare inki nibanyuca tu iri munakamwe ukagenda ugashyiramo ukavuga iti karya nk'amahunge nk'atatu ukajyana ati ibyo burahara akagiyemo ariko uzi ko ari amakosa ariko nka kuki bitahijyanye nuko ngo nayo izi ko iteshobora kurenga igisambu hano wagira ngo izi kwa none turushwe ubwenge n'inka dushatse twabivuga gutyo ndavuga abantu tutumva niba ugenda nta gahunda uzikoreye iti dushishikariza gahunda kuguma mu rugo ingendo zitateganijwe zitemewe kugenda ni kwa muganga ndugwa ukabirengaho ntago tuba tugiye kurushwa ubwenge n'aya matungo so reka nongere nshimire polisi yacu kubera ko polisi ibintu ntimo gukora muri iyi minsi ya none sinzi nimba umudari navuga ngo tutange mu buhe buryo ariko abashimwe bakaba bashimwe Celeste ikintu cyankoze jo ku mutima numva amarira ajenze pe polisi irimo gusanga abantu bakecu urugero bagiye kwa muganga sibyo nk'ubu urugero umwana wa Celeste narwara Celeste azamushyira mu modoka mugeze kwa muganga umugore wa runaka uwifite narwara ajye kwa muganga ministeri y'ubuzima yatanze nimero zo guhamagaraho mu gihe ukeka ko ushobora kuba ufite ikimenyetso bya COVID-19 ariko mu gihe urwaye urembeye mu rugo nta bundi bushobozi uragera kwa muganga nta nimero zatanzwe wahamagaraho ngo bagukorere n'ubwo butabazi ibyo nabyo ni ikibazo cy'ingutu yego dufite icyorezo duhanganye nacyo cya COVID-19 ariko se babandi bakeneye kujya kwa muganga kwivuza hari umuturage twaganiriye wari ufite randevu ariya ku bitaro by'Indera wavuye imuhangagera I Kigali n'amaguru aje kuri randevu ya muganga none se nta wunduzi hari uburyo bwakabaye bukoreshwa kugira ngo abo barwayi nabo babasha kuvuzwa icyo nongendereye ni iki polisi irimo kugusanga mu nzira waguye umudari nako wananiwe uvuye kwa muganga mu ntege nke zawe ntubwo kibashije gukomeza polisi ikakubaza iti urava he ukajya he ejo byankoze ku mutima cyane umwana w'umukobwa ava mu modoka bashyiramo uwo mukecuru asigaraho naye ndavuga intirika ndindire ndebe igikurikiye nakurikiye ya modoka ya polisi umukecuru iramujyana imugeza hariya kuri kafenya akabanda hariya kuri munanira ya kabiri irakatiragaruka ijya gufata wa mupolisi yasize ku muhanda ubona gukomeza urugendo urabyumva ibi bivuze iki nawe wakabaye ufite umutima ibintu biri professional birimo professionalism ubunyamwuga ndetse birenze n'ubunyamwuga harimo ubunyamuntu urumva ariko urasanga abantu benshi muri iyi minsi ya none nta bumuntu bafite usanga bafite imifuka y'imiceri barakize munsi y'ibitanda bavuga ngo ntituzi igihe ibi bizarangirira noneho baravuga bati mu bitangazamakuru ministeri y'ubuzima yavuze ko gahunda yo mu rugo nta gihe cyo kuvuga ngo twongeye iki biteganyijwe ko bashobora kuzafungura ari uko nta murwayi mushya ukiboneka bati noneho turapfuye turashize n'uwari ufite umutima wo kuguha buretse gato n'uwari ufite umutima wo kuguha kanusuka isukari agahita akaryamaho ibi bintu reka twese tugire uwo muntu ngo turapfuye turashize wishwe n'iki kubera abashyizeho ingamba kugira ngo bakurinde kukurinda n'urupfu tujye tubanza natwe tugire ntabwo bitasize musanze dutekereze ntayo sizeye musanze Celeste ntayo noneho hariho abantu batangiye kuvuga bati abarimo gufatwa bacuruza utubari ngo he ngo ni runaka wa telefone ngo yadutatse inzangano zabashye no ryose kubwo kwitwikira amakosa yanyu mwako na bibiri bivuga ngo nuko ari byiza uzemerwa mwabantu mwe mwaretse kugira umutima urushwe ubwenge n'inka so ndindayiro Valence mapindi kumwe na Celestin naho yirusha amaboko ikiganiro ibivugwa mu cyumweru papi mbere uko twinjira mu nyirizire mu kiganiro nyirizire kumwe twakoze tubanze tunyaruke kuri zimwe tutakoze zasutse mu bitangazamakuru turazigarukaho reka tubanze tunenge uriya muntu wateye nubwo yarashwe mahire nge nabyishimiye ku giti cyanjye uriya wari ukurikira ntarabyibagirwa Celestin reka tubize iki kintu tuze kugitindaho kuko ikintu ndashaka ko tuza kugihuza n'izi nkoko z'uyu muturage zishwe muri ubu tuze kubihuza bafite ubugome burutu bwa satani erega satani njye satani mbona nta n'ubugome afite satani ariko reka nkwereke ubundi satani uramuzi ariko reka nkwereke abantu babeshyera satani mwitwaza satani
umunsi satani byagufashe wa mugane azabashikiriza ribo cyane urakora ibintu by'amanyanga ngo ni satani ni satani so turi kumwe n'uruganda rukora rugatunganya likeri zikorerwa mu Rwanda nta rundi ni Ingovu Gin Limited bagufitiye amarikeri mu bwoko butandukanye nyamuneka uko wifite uko ushoboye ufite alimentation wibuke ushyiramo izo likeri ariko umwana uri munsi y'imyaka 18 uramenye ntuzayimuhe wowe ushaka kuzirangura uziraboneka mu maduka hose kandi ku giciro kiri hasi cyane ni likeri ushobora kwifashisha cyane cyane mu misango y'ubukwe mu birori runaka nubwo muri iyi minsi tukiri muri lockdown ariko ibihe byiza nibiza nyamuneka ntukabure mu misango y'ibirori bya bitandukanye ushobora kuzirangura wifashishije telefone ngendanwa 0788 3029 52 turi kumwe kandi na entreprise urwibutso hariya kuri Nyirangarama nyamuneka kuri ubu ngubu banashyizeho ubwirinzi kurikiza amabwiriza yaho usanze alimentation yo icuruza ibijyanye no na producer kuri Nyirangarama ukarabe wirinde ubundi bakwakirane ubwuzu n'urugwiro turi kumwe n'abaterankunga benshi batandukanye turi kumwe kandi RNMU yego n'ababyaza mbibutsa ko tariki 12 z'ukwezi kwa gatatu n'umunsi mpuzamahanga hariwe abaforomo kazi n'ababyaza ku isi harimo wa mundi minyone twatumiye mu bantu bake mu rwego wa mbere mu Rwanda COVID-19 mbabwira ko uyu munsi kwizizwa mu Rwanda uzizizwa no muri BTN TV tuzaba turano muri studio imisango yawo muzaye kuri tariki ya mbere kugera kuri 12 tuzajya twa dute byibura iminota 30 buri munsi mureba aka turi kumwe n'umutumirwa byibura azabereka uruhare rw'abaforomo abaforomokazi ababyaza cyane cyane mu guhangana n'iyi COVID-19 mu guhangana na coronavirus buryo barimo bitwara ntuzajya ucikwa tuzabanyarukira ikanyinya tubereke naho uko bimeze urumva rero RNMU nayo niyo gushimirwa turi kumwe na Citecoma yini sendika y'abubatsi ababaji n'abanyabukorikori mu Rwanda kwa kabiri tuzaba turi kumwe twizihizanya umunsi nawo uzabera hano umunsi mpuza ibirori byaho ujyanywe uburyo bwimbitse imbogamizi umutekano n'ubuzima mu kazi hari abantu benshi mubona batagira amakasike bajya mu kazi nta abarimo abafundi bamwe bagikora n'abandi umutekano n'ubuzima mu kazi urumva n'abafatanyabikorwa benshi turi kumwe so munyamerere rero tubanze dutumikira bamwe mu bafatanyabikorwa bacu tugaruke twinikiza ikiganiro cyacu kiracyari bivugwa mu cyumweru na cyarendero Valence Papi ndetse na Celestin Ntawirusha Maboko aka mwene Sirake bundi uwiteka akomeze kubana namwe kandi ntimucikwe ibitekerezo byanyu ni ingenzi turaza kubyubakiraho nyuma yo gutumikira badutumye turagarutse ikigano cyacyari bivugwa mu cyumweru umuntu witwa mwene Sirake bimeze bite ana ibintu bimeze neza n'abadukurikira bimeze neza tumaze kurafatanya ibikorwa bacu hanyuma ubundi mu kanya gato tugiye guhera hehe tugiye guhera kubijyanye na president Paul Kagame witabiriye itangizwa rya gahunda nshya yo kurwanya coronavirus yizeza ubufatanye bw'u Rwanda ahangaha abayobozi batandukanye bifatanyije n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS kuri uyu wa gatanu mu gutangiza gahunda yo kwihutisha imirimo yo gukora imiti ibipimo n'inkingo z'icyorezo cya coronavirus kandi bikagira kuri bose hirya no hino ku isi nta busumbane bubayeho iyi gahunda yiswe Access to COVID-19 tour ni kwiyo gahunda yiswe hifashishijwe rero ibijyanye n'ikoranabuhanga yi conference ni kwa yabaye nabonye na President Kagame yakomeje avuga ko tugomba gushyira mu bikorwa ibyo dushinzwe tubikorera abaturage tubikorera abaturage dushinzwe kandi na buri umwe muri twe u Rwanda rwijeje uruhare rwarwo muri ubu bufatanye umunyamabanga mukuru wa Loni Guterres Antonio yavuze ko isi itarangwamo coronavirus isaba ingufu nyinshi n'inzego z'ubuzima zirenze izabayeho mu mateka y'isi urumva aha kandi hakabaho gusangira amakuru gushakira hamwe ubushobozi bujyanye na za politiki bigashingirwa ngo bigashyirwe bikaba byashingirwaho ibijyanye na za politiki ngo bikaba byashyirwa ku ruhande
uwo ni umunyamabanga mukuru wa Roni. Okay. Eh. Guteresa kandi vuze ko hadakenewe urukingo cyangwa se umuti w'igihugu kimwe karere kamwe cyangwa igice runaka cy'isi kuko akenewe ibihendutse byizewe kandi bigera kuri buri wese aho yaba ari hose. Perezida wa France Emmanuel Macron we yavuze ko gutsinda iki cyorezo bisaba gushyigikira inzego z'ubuzima. Ashimangira ko iyi gahunda izafasha ibihugu bifite inzego z'ubuzima zicumbagira kuzongerera ubushobozi kubasha gupima kuvura ndetse no gukingira. Yijeje kandi gukora ubukangurambaga bwo gushaka ubushobozi bwo gushyigikira iyi gahunda kuko gutsinda coronavirus bisaba guhuza imbaraga. Ati tujye gukomeza gukora ubukangurambaga mu bihugu byo muri G7 cyangwa se G7 ndetse na G20 cyangwa se G20 kugira ngo bishyigikire iyi gahunda. Iyi gahunda rero y'ubufatanye ntabwo yitabiriwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitavuga rumwe na OMS kuri gahunda zo guhangana na coronavirus aho zishinja kubogamira ku Bushinwa n'indi mikorere idahwitse. Uvugizi uhagarariye Amerika mu Busuwisi yatangaje ko biteze kubona byinshi muri iyi gahunda yo gushyigikira ubufatanye mpuzamahanga mu ikorwa ry'urukingo rwa coronavirus vuba bishoboka. Trump rero aherutse guhagarika miliyoni hagati ya 400 kugera kuri 500 ya yandi bageneraga OMS. Igihugu rero cyo kigo cyatangaje ko muri OMS yahagaze nyine yayishinja gutanga inama zifutamye kwemera kuyoborwa n'Ubushinwa no gutinda gutangaza ko coronavirus ari icyorezo kizashyira ubuzima bwa benshi mu kaga. Ngayo ngo zirenga ijana za coronavirus zirimo gukorwa harimo esheshatu zamaze kugera ku cyiciro kigerageza mu rwego rw'ubuvuzi. Ibyo ngibyo numva umuntu yaba ababwiye ni ibyo ngibyo gusa biri amahire buri ya perezida wa Repubulika aba ahatubereye kandi niwe muntu nabonye ku bibi byatangira uhangayikishijwe nabyo cyane anafata ingamba. N'ibindi bihugu nka Tanzania, Burundi iyo baza kubahiriza cyangwa se bagashyira mu bikorwa iyi gahunda bagafunga ibibuga bagafunga ntago tuba dufite kugeza kuri ubu ndabona twari kuba twaratangiye kubona umusaruro urimo kugenda ugaragara. Niyo mpamvu tukibona bamwe mu barwayi kubera yuko urumva nimba imodoka zitwara ibiribwa zinjira zikaza ntago tuzamenya ugize icyo yinjije aturukanye Tanzania ntago tuzamenya uvuye hari ukazameje buriya nawe niba zajya bazajya babanza kwanza banashyirwe mu kato k'iminsi 14 kugira ngo tube twabasha kumenya uko bimeze. Yes. Ukashobora kuza kwishamo ugasanga ibintu byabaye ibindi. Zo ngaye nguko rero harya ngo wa mu president ngo Kim Jong Un ngo yaba yaciyeho ngo umushiki we yabari bamusimbuye. Ariko se nibyo cyangwa ni igihu turaza kureba. Nta hantu ndabona amakuru nta yariho. Nabonye bimwe kuri Twitter ngo bya yatwitindwe na TMZ bavuga ko ashobora kuba hari umuntu basa neza bitirira witwa Wilson. Eh. Yakaba ari we waciyeho se. Yakamunye buriho ya. Eh Wilson. Okay. So hagatari turaje no kuzindi inkuru ariko tubaza tubabwire ko Perezida Kagame abonye ko yarakoze impinduka mu buyobozi bw'inzego zimwe muri RDF. Muri RDF. Bakire no kubimenya aho Perezida wa Repubulika akaba n'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda RDF yakoze impinduka mu buyobozi bwa zimwe mu nzego za gisirikare aho nka General Major Inusa Kabanda nawe ari umugaba mukuru wungirije w'inkeragutabara yagizwe umuyobozi w'ishuri rya gisirikare rya Gako. Muri izi mpinduka kandi zakozwe twabwira ko Brigadier General Ephraim Rurangwa yagizwe umuyobozi mukuru w'ibitaro bya gisirikare I Kanombe mu gihe General Evariste Murenzi yagizwe umuyobozi wungirije wa Task Force Division ushinzwe ubutegetsi igenamigambi n'ibikorwa remezo. Colonel Dr. Etienne Uwimana uyo yagizwe umuyobozi w'ishami rishinzwe serivisi zo gucisha abantu mu cyuma mu bitaro bya gisirikare Kanombe mu gihe Colonel Emmanuel Kanubayire yagizwe umuyobozi wungirije w'ikigo cy'imyitozo cya gisirikare cya Gabiro naho Major Jean-Claude Kalisa agirwa umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'ubutegetsi n'ibikoresho muri divizio ya kane. Impinduka mu buyobozi bwa RDF zirero zikorwa kenshi aho mu mirimo imwe iheruka yakozwe impinduka muri Gashyantare uyu mwaka ubwo Colonel Faustin Tinka yagirwaga umuyobozi wungirije wa divizio yo kwandisha imodoka za gisirikare. Joseph
Colonel Joseph Karegire agira umuyobozi wa Bigate. Naringize ngo ni Joseph nzaba mwita wigeze ku muvugizi. Uri afite umwanya abatabuzi ndawihoreye. 1914 naho bitere naho wauvuze Lieutenant Colonel Geoffrey Gasana. Geoffrey Gasana mu ntera ahabwe petit cya Colonel akigabo wungirije mu ngabo zirwanira mu kirere. Icyo gihe hari nabandi bagiye bashyirwa mu myanya twite dusuza ingabo zose tubashimira kabisa ko kazi kenshi mukora reka suze harya batereza ari gute mu buryo bwemewe Celeste ko ushobora kuri terewe nkaza hano tugiye ntago tugiye kwigisha igisirikare kandi uvuze ngo ugiye gusuhuza ingabo zose ndabasuhuje kuko nta wahita ufunga eh nafunga kuko ntabwo ngofero binyemerera eh ese buriya bisaba ingofero ni gute hano none uko ufunga kuko intebe ziratwegereye. So nsuhuze General bamwita Mubaraka Muganga taramo cyane Mubaraka nundi witwa General Ibingira General Ibingira ngamafuti iyo ugiye kuzana umunyerondo ngo yakoze ibi arabanza akakubaza ngo tandukanye umunyerondo n'inkera gutabara hari abantu bafatanye rundi bakabita inkera oya ntabwo ni ibintu bitandukanye kandi dusuze ingabo z'igihugu muri rusange bravo n'izimpinduka zakoze nizera ko mumeze neza cyane bishya reka tubifurize imirimo myiza muri RDF cyangwa se mu ngabo z'igihugu ingabo zacu bundi. So ngayo nguko rero nizera ko mumeze neza cyane mwe mwahisemo kudukurikira reka duhite twukubita tubangura duhere kubijyanye na bagahunda iriho yo gusaba abaturage kugoma mu rugo bari batunzwe n'imirimo itandukanye murabizi ko hagiyeho gahunda yo kubafasha kubona ibiribwa n'ibindi bitandukanye ariko none habapangayi babarugarijwe bamwe na bamwe aho barazwa ku nkeke yo gusorwa mu mazungu kubera ko batishyuye amafaranga y'ubukode bamwe banatangiye gukatirwa imiriro abandi bafungiwe amazi ibintu ubona ko kumuhima ejo bundi kumuhima ngo arumupangayi watetse inyama itayirukanwa ahubwo nabwiye umuntu kucyuduha aya makuru bitinze inyama yazize guteka inyama akaboga ibintu bibabaje cyane. So ngayo nguko rero reka tubanze dukurikire inkuru ya mugenzi wacu Celestin wirusha amaboko aho uyu ni n'umunyamabanga nshingwabikorwa ariko iyi nkuru tuyishyizemo kugira ngo n'ubusanzwe no mu mujyi wa Kigali ni ikibazo gihari ntago tushingiye kuri uriya gusa tugiye guhera ibwiyeye kandi amashusho yacu nyine ko urabona niyo uri Kamembe niyo uri Irusizi mu mujyi Kamembe ibwiyeye ni 600,000 ukoresha kandi uri mu karere kamwe ngo rero ibwe yeye ni ahantu kure cyane ni Rusizi ni hirya cyane abahazi cyangwa se batazi ubwo nta kundi ariko biteri tugerayo reka Trezor dufashe murebe uko byari byifashe ibwe yeye tuze tubihuze n'i Kigali na hano nyamara perezida wa Korea ya ruguru wasanga yaciyeho reka turaje tubirebe nyuma turavibwe yeye twerekeze muri Korea tugaruka i Kigali bamwe baravuga bati ararembye bikomeye abantu bakavuga batireka yaciyeho ahubwo mushikiwe ubu niwe uri mu nzi bacyuho turaje mu kanya se aya makuru yaba ari ukuri koko turaje mu kanya ibitekerezo byanyu ni inyamibwa twatangiye kubona message turavabwiyeye twakire telefone nke tunasome bimwe mu bitekerezo byanyu ubundi duhita tujya ku kibazo cya banke y'abaturage cyangwa se Atrosmar bwino bisohore inzu ni yawe wemere cyane uretse ko nibyo ngibyo utangiye kumpaga njye nakwinjira nka bisohora tukabona bisohore inzu ni yawe nayamanitse ni mu mudugudu wa Runege ni akagari ka Kiyabo ni umurenge wa Bweyeye w'akarere ka Rusizi mu burengerazuba bw'u Rwanda urusaku induru kutumvikana hafi yo guterana ingumi hagati y'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kiyabo ndetse n'umuturage uzwi ku izina rya Mama Juri ngo amukodeshereze inzu ni urudaca unukira hejuru y'inzu yanjye wowe wayubatse ibyo nubatse nabyo byamazu batereranya amagambo karahava bisaba noneho kuyu gitifu ajya gukura mu nzu uyu mugore uyirimo ku ngufu mu gihe ngo muri iki gihe cyo kurwanya icyorezo cya coronavirus we avuga ko atabona aho itayerekera Oye,
harundi wa bache ukareka ko nabisomora none niba ari uwuba yo byikorera harundi wabi haza irasire nkayica nkabitu urasa waye mufunye habisomora bora waye mufunye amo yayisokamo waje ramu rufunguza pali sane da shira mu rufunguzo kamufungira Nyamara ariko yumva muri amajwi abantu batumvikana ushobora kwibaza icyo bapfa twaganiriye n'umunyamabanga nshingwa bikorwa aka kagari ka Kiyabo hani bwe yeye bwana Kizito maze dutangariza ko ngo igituma mukura mu nzu ngora meza tatatu aramwishyura aya meza tatatu atishyura inzu uva ku itariki 24 z'ukwezi 12 niho yinjiye mu nzu ariko meza tatatu yashize atarishyura inzu Ese ku ruhande rw'uyu mugore arabivugaho iki avuga ko we n'umugabo we ngo batanze kwishyura ahubwo ngo ko n'ukwezi bamurimo kutaruzura kuko ngo bamwishyura tariki ya 29 ubwo deni ryatangiye ku ya mbere kugeza ubu ngubu araza arishyuza amafaranga nko ku matariki arinzwe ndamubwiye atumva rero amafaranga ubu none nayo dufite natwe turabizi ko igihe twagombye gutanga nani igihe cyo kwishyura amafaranga n'ikigera tuzayaguha ariko none n'amafaranga dufite Inana nicyo ngiye ngubwire ko ibamamera naboneka ngenza agenda n'ubundi najije gutwara abana uretse ibibazo byaje kunsangira inaha. Ngo gitifu asa n'ubyumvishije ho gato. Aragenda. Nanone azaguhamagara muzehe. Ati namenye ko muzehe ngo ari ahantu ngo ari kunkwanga ngo agacupa ngo none ati kukera ko mwiza ngo kandi atanyishura amafaranga. Kandi atumva rero byabagabo nge simbizi. Ati ho ya nabimenye ngo abonye amafaranga ndabwira ati hey. Igitifu rero ndumva ushaka kunyinjira mu buzima cyane na nubwo yaje ati amafaranga yabonye gute cyangwa nubwo nategereza ukanareba ati sasa ngo nibutse ushaka no kunyumva ati ejo mu gitondo ati ndaza umereza inzu yanjye nta kindi ndavuga ati ngaho uzakorere ibigushobokeye ubwo ndaryama ngira ngo ni blague mu gitondo saa 11 n'igice muzamaze kuva mu nzu saa 11 abaraje ati naraye nkubwiye ngo unyishyure amafaranga ati turabyamye ndavuga ati umva rero ushaka ko mushako nagurishije intebe intebe nazigurishije kubera ubukene mfite nagira ngo mahira abana zariye gutwicana n'abana rero umuryango mfite ntabwo ari mutoya ku buryo navuga ati niba mbonye amafaranga make yandike kugura kahunga ngo nyakwishure tegereza gatoya muze nahembwa amafaranga urayabona sinanze kubya mu nani kutakwishura amafaranga yawe ngenza kwishura amafaranga yawe ariko nanone abana ntabwo akwicwa n'inzara ubyumvise gutyo kareba urusaku ndetse no gundagura inzugi no gusohora uyu muturage ku ngufu kugira ngo ve mu nzu gitifu ngo asubirane inzu ye avuga ko murimo amafaranga ndakavuga ko ntaya murimo ubuyobozi bw'umurenge ubabweye ye burabuvuga iki ndamye imana Daniel ni umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wabweye ye mu karere ka Rusizi mu kiganiro twagiranye atubwiye uburyo yahamagaje aba bantu ndetse ngo asanga uyu gitifu abeshye nta mafaranga ngo uyu muturage murimo ahubwo namubwira ko nubwo yava mu nzu muri iki gihe cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ngo atagomba kumusoramo kuko ntaho yabajya ahubwo ko ngo agomba gutegereza akazamuha priyavi ari uko iki cyorezo cyarangiye icyari kigenderewe cya mbere kwari kugira ngo mbahuze abeho kwihanganirana muri kino gihe cya confinement ya covid ubundi twavuye muri biro bemeye ko ibyo tuvuganye bagiye kubikorera inyandiko inama twamugiye twaramubwiye ati ibyo mwakora byose periode ya confinement nirangira n'ubundi uzafata iminsi iteganywa n'itegeko ya preavi uyihereza umuntu ukuze yawe n'uburenganzira bwawe ariko nanone ntabwo wasohora umuntu adafite ahantu ho kujya gutura nyuma ya confinement nibwo hakagombye kuzategurwa preavi hanyuma akitegura gushaka ahandi hanatura nawe ukajya mu nzu yawe ariko nta bindi bintu by'amahane bibayeho Igitifu yatubwiraga ko ngo bamurimo amezi agera muri atatu nyiri uri mukodesha ubu ati nta n'ibyumweru bitataramaramo icyo mwacyumvise mute Nyako abajournalist kugira ngo tukimara kubahamagara impande zose nyine harimo ababeshaga abandi bakavugisha ukuri ariko dusesenguye ikibazo dusanga beyeroma amafaranga nta n'ideni kwanza bafite nyinzi uru ni rumwe mu rugero rubaye Rusizi kugira aho umwe mu bapangaye ndetse na nyiri inzu benze gufatana mu mashati ari umuyobozi w'umugabo ndetse n'uyu mugore kakahava mu gihe n'abaturage hirya no hino mu bice bitandukanye bamaze iminsi baduhamagara basaba ko ngo bakorerwe ubuvugizi ngo banyira amazu bamwe bagiye babakupira umuriro ahandi bakabakupira amazi bagashaka ngo no kubasohoramo ku ngufu nyamara bazi ko no kurya ngo barye ari uko bakoze kandi muri iki gihe cyo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus nta muntu n'umwe uri kuva mu nzu
aho bamwe mu butumwa babohereza kwitangaza makuru baba basaba ko inzego z'ubuyobozi zagombye kugira icyo zikora kugira ngo aba bapanga bajye bareka guhohoterwa. Celestin na uyurusha amaboko BTN TV. Ah, Celestin urakoze cyane. Nge bibaza ibintu bibiri. Ubu muntu mu bantu bwagiye he? Umuntu mu bantu bwagiye he? Nicyo cyonyine wibaza. Umutima wa kinyamanswa muri kugaragaza muri ibi bihe bya lockdown murabiterwa n'iki? Niyambara muko ni uko mwumva ko ibi bintu ni ibiki koko? Ibi bintu byakaba bibabera inyigisho aho usanga hariho n'abapfa santimetero y'ubutaka ugasanga bigejeje mu nkiko ikintu kitari gutwara ibihumbi bibiri cyangwa igihumbi ngo ubutaka mukabupfa kugeza uko hazamo no kurugana ku buryo binakurura inzangano buriya ubashije kugira ngo ushwane n'umuntu mwiyunge mu buryo buri busanzwe. Ariko burete gatungire Celestin bihabwa agaciro kurenza uko umujya mu nkiko mugakemurwa n'inkiko kuko iyo bikemuriye mu nkiko bikurikirwa n'urwango aho umwaciye undi akaba yahacisha umuriro. Urumva? Ariko ubundi none muri iki gihe uko umuntu yarabaye wari usanzwe ukuzi ugeze ku rwego rwo kujya kumukatira umuriro n'amazi benshi mu bapangayi ngo barimo barabikora. Ibi bintu muri bapangayi banyu ibi bintu byo kubagaraguza gati urumva ko yari yavuye aza gushakisha muri Kigali atafite iyo ibyo bitaka niba aragira umugisha wo kuba warubatse muri Kigali ukarundarura ibyo byondo kugeza kuri isaha ukaba wumva kugomba kugaraguza umuntu agati si no muri Kigali gusa kuko hariya nibwiye yeye. Ibi bintu ntabwo bikwiye. Noneho uyu wakoze ibi byibwiye yeye ni n'umuyobozi ni gitifu aracyari ariko ni umuyobozi uziko uzi ikintu bita mu gifaransa byita violation à domicile. Ni ukuvuga ngo ibi bintu ni icyaha gihanwa n'amategeko cyane. Ni ukuvuga ngo ni ukuvogera uburenganzira bwa muntu kuvogera umuntu usanzwe mu rugo ukamuvogera kuko niba agukodesha ntabwo hari icyo amategeko ateganya. Abara mikorofone neza urumva gupararaza bitewe n'uko oya ibintu byose sawa ahubwo ni sawa hari icyo ibintu byose sawa hano ni byose sawa umeze neza ku mutwe nasanze atari sawa aha ni byose sawa urumva. So icyo nimuvuga ni iki? Ni ukuvuga ngo icyambere umuyobozi azamategeko. Hari ikintu bita preavis iyo umuntu bya mwananiranwe mutumvikana mu preavis ukamusenzira akagenda. Preavis tegeko ni itegeko ni itegeko bise 15. Mu nzu yo kubamo amezi abiri mu nzu z'ubucuruzi. Ariko hano igitifu umurenge aruciye neza ati nasanze nta dena murimo amwishyura ku itariki ya 29 n'ubu turano muri studio nta dena ramujyamo nta kwezi ramujyamo muyimamayira burye igira inama mbi urumva iguteranya n'inshuti ukayicunguruka yeto kabumugaragu winda muri abagaragu winda. So hano rero biravuga iki? Biravuga ko ibi bintu ni iki ko icyambere hano igiye mbihuje mu buryo rusange ibwiye yeye nani Kigali hari ibwiye yeye umupangayi arimo aravuga ngo hari abapangayi hose dufite ingero z'abapangayi ibi bigikubita bahise bakuraho ubukode bw'abapangayi babo aravuga bati ibi yewe ndamusomeye rumba ndabasomeye ukwezi kumwe kugira ngo turebe uko bimeze yego byarabaye ku gisozi byarabaye gatata ku muntu ku bantu bakodeshwaga n'umugabo umwe witwa Eric yego Eric wa za Rulindo afite amazu muri Gatsata ari wakoraga umugati urumva kuba wari ufite amazu muri Kigali utuye Rulindo ari ukuri ubushobozi urumva kuvuga tirika muri ha amafaranga asaga 200,000 yinjizaga buri kwezi nyasurira abantu ko ntahandi barimo gukura n'umutima wa kimuntu Celestin. Erega none uriya wararebye aranameshye dayeri aragiye ngo narugucirahoho ngo nagufungira namo n'umuyobozi ubwabyo uri umuyobozi nya urangira ngo hari uko umucuranzi usanzwe hari no kuba umuyobozi ese kuko bacumaga n'uki mu Rwanda Celestin ngo uwiva ahetse amabwiriza uwa Celestin ngo mu mugongo ikintu cyangwa se imico myiza umuturage azigira ku muyobozi nk'uyu ni umuyobozi nk'uyu icyo nakwita leadership atifitemo
azajya kuyobora umuturage ate ikijyanye na leadership nta kina nta bitamufitemo wenda ongeraho ukora umuyobozi w'umubeshyi aravuga ngo jewe ngo ndima amezi atatu mwijwi rye mwabyumvise gitifu mwenye ati nagenze dusanga nta kwezi na kuba murimo gitifu umubeshyi nyako hajya use tuba tubisabe inyasiyene cyangwa dusabe minisita nyirize ariko na meya yabikombye gukemura ibi ngibi Kayumba Bernard Mero Sizi Kayumba ibazo byoroshye Kayumba uyu muyobozi arimo gutanga iyeshusho mu bayobozi kuko barana abakozi bakari uyu muyobozi abaturage bazamwigira hiki reka tumuveho ngira ngo hano muri Kigali hano Kigali ku muhima narimaze kubaho urugero umwe araza nyirinzu ngo mupangayi ngo bitewe ngo utaranyishura ngo kaburi muri ginyama ngo yatetse inyama kamembe none se uzarebuzwa ibyo nukurebuzwa ibyo nukurebuzwa niba udafite ubumuntu wende inzu tubyemere genda gimpande byo reka ngoreke papa tubanze tujye impamve byiri abantu uretse gato buri hariho tujye tubaza oya abantu batwumve neza niba uri urya kimuntu yakuzemo oya buri ngo umwana kwa mwiterura ushobora kuba wavutse mu muryango udafite umuco babayeho ari nduru gusa uzumva uzakurana umutima wa kinyamaswa nta muntu uziko uzakurana ariko nukurira mu muryango usenga mu muryango ubanye neza mu muryango ugira ubumuntu mu muryango ugira urukundo uzakura uri umugwa neza uri amunyengeso nziza ariko nukurira mu muryango ari isuko ari igisambo ari ibandi wowe uzabingegeze urumva ibyo ni byo tugomba kubimenya so hari cyo cyashaka rero nta kindi kintu tuba tubabonamo iyi COVID-19 cyatse iki gihe cya lockdown gitumye umenya umuco umuntu yakuranye muhire mugashushye ndabeshye so ikintu ukuntu urimo guseka uraseka ibintu bibabaje so dore cyo nshaka kuvuga papiano kugira ngo mubyumve neza abadukurikiye niki turi kugende ku mpande ebyiri ndemera ko nyiri inzu ishobora ko ari mutunze wenda ariho yakuraga naka barimo burara ariho yakuraga ariko nanone wa muco wacu bwa bupfura bwacu bwa umuntu bwacu ushobora kureba uti ese ayanye myafite uriye we ngo yari yagurishije intebe kame mu muryango kugurisha intebe ubwo urumva kugira ngo arye ngo yagurishije intebe nicyo mwapfuye ngo abanye ko afite amafaranga n'ukwezi kwa kuterashe unyumvire niba ufite umutima wa kimuntu utekereza banza urebe nawe ajya ku myafite haragashara kaje akaba yayabonye niba uzi ko nayakuye mushobora kuganira mukareba mutire ka turebe icyo twakora nu yabona uzayame cyangwa uzajye yishyura umuriro cyangwa yishyura amazi ariko ibindi no ibaze ku muhima ubonye ngo ari inyama uhise umwirukana priyave ngo itugende inyama nturebye ushobora kuza njye nshobora kuza umurakaza akambwira ngo warumeze nabi urumva ushobora gusanga yaranyarukiye ku isoko kugura kantu umuntu agenda agasanga ari nk'umucuruzi baziranye akambwira ati reka ngo akaro k'inyama imgufashe kuko nizo ncuruza wewe wayazana n'urugero ntanze ugasanga ukagira ngo yaziguze ukahita umwirukana ubwo ntawe muhoye ubusa ni ibintu bitarimo ubupfura bena bukenya wewe udukurikiye mushobora kuduhamagara mukatwereza n'ubutumwa cyangwa se mukahamagara turakira telefone eshatu zonyine tuza wa muvandimwe w'ikabuye wa wundi ufite ntuza arukorose musuhuze Alexandre amahoro ariko Alexandre arabeshye cyane arya bayitara fresh simbizi kuko namubwiye ngo ugiye bura sanitizer zawe uzazizere tuzishyire ku meza mu kiganiro n'abadukurikira menye ngo dukoreshe izihe sanitizer urotubeshye ntiwazizana genda yifite ubwo sinzi uburyo wayibonyemo kuko niwe muhana gahunda akakwihisha ahubwo arya ngo ni Alexandre bimeze bite koko watubwije ukuri ukatubwira uti dore sanitizer dukoresha ni ngizi kwamamaza ahangaha ibiciro twakubise hasi si no kwamamaza kuko iki gihe tugomba kwirinda Celestin tugomba no kwirinda iki cyo twitwara fresh sanitizer ariko turashaka kuyigaragaza neza hari sanitizer zirimo gukemanga iyo nkuru turaje tuyibaga kuyo mu kanya hano reka tuba twitabe abantu kuri telefone ariko Alexandre nawe gerageza ibyo uvuga aho nabikira utanga gatego utange gatego none se wowe BTN alo oke uhamagara nyamuneka ujye ugabanya volume ya televiziyo yawe kugira ngo tube twabasha kumvikana nitwa Shadia turabakunda mujye mutugererayo mutuvuganire muzajye na Kagugu mu mudugudu wa Kabuhunde ya mbere harababuraniwe mu mfashanyo
ntibafashe bagafasha abatuye gusa abimukira nta kintu barimo kubona aho naho mubamwabashije kujya aho naho mubamwabashije kugera ahandi ho twarashigirijwe rwose murakoze cyane Shadia urakoze cyane kuri ubu ariko mujye muduha makuru BTV aho kuba twageze rusisi yego turakumva neza aho atunanira kanana mubwire si na ngombwa aricyariho ariko ntagire na banyira amazu babifatanya n'iki cyorezo ngo bagende babakome mu nkokora ariko ntago babifatanya harimo babira bagikora akazi abo ngabo bagikora akazi bameze gutyo ibyo nabyita ubwa babihemu n'umubaje w'imitima ntayiringanije gusa babihemu mugerageze mugabanye ubuhemu bwanyu mwishyure mwumve ko banyira amazu babahaye amazu umuntu uri mu kwezi kwa gatatu kwa kane byakumvikana bya mbere abandi mu duce dutandukanye bemeye bameze nk'abatanze impano ku bapangayi none uwo muyobozi badufashije bamuduhanira ni jojo atumwe bazi bamuhaye na rwose rya ntagare imyitwarire y'ubuyobozi kandi kuko ntago zina n'indangagaciro celestin BTN abo amahoro y'imana uwo mwana se ni ibiki ko muduhamagaye mu rwana muratabaza none ni ibiki wageze gabanya volume ya televiziyo ya twumvikane. Ubwo nuko ngo dukome urusyo dukome n'ingasiye. Igitekerezo cyawe kugira ngo wenda ntiyishyure inzu ariko ay'umuriro n'amazi ayishyure ayishyure urakoze cyane ariko mbere yo kwakira undi reka mvuge kuri iki kintu buretse gatupapi buretse nimba yabuze amafaranga y'ubukode bw'inzu aho biranumvikana ariko umuriro aracana umuriro uragurwa n'amazi nayo ibirarane nibigera ku bushobozi bwo kuba landlord atazabasha kuyishyura bakaza bakayamukatira aho sinuza aho rwose apangaye birumvikana aho birumvikana ariko gerageze uyu muntu ashobora no kuba mfite imwe kubera ko kuva mu kwa 12 gice nakwibaza nizere ko utamushyira igitutu ngo kwishyure muri kino gihe mu kwa kane turi muri covid tubimaze tutangiye ukwezi kwa kabiri yarahereye mu kwa 12 atayaguha kumva ko yaguha muri ino minsi aho wakura kabisa kuko yakurengeje kwa mbere kwa kabiri ibihe bimeze neza kwa gatatu tutangiye muri covid none tugeze mu rumva rwo kwishyura ariko nabo niba bimfura byibura bishyura gusa wenda sinzi niba icyo gihe ari ubupfura wamugiriye ntumwishyuze kujya kujyamo amezi yose ariko nanone niba uzi ngo ni ubupfura wamugiriye urakomeza wihangane gusa shaka y'umuriro n'amazi icyo cyo ntabwo nanjye ndacyumva icyo kirumvikana ariko uvuze ngo reka muhindure ngo basi nanyikire kwa cumi kandi yarakugeranye mu mezi meza urumva noneho ubungubu gusa nanone impande zombi zumvikane ariko nanone bamwe mu bayobozi bareke kwigira abayobozi banabegeye urumva nk'uriya umuyobozi
ni ikibazo sasa ijambo ry'Imana ricyo ritubwire rero ko tugende mwene sirake karindwi kabiri umutwa kabiri murongo wa kabiri agira ngo uzamaganire kurakarengane nako kazaguhunga ariko wajya ku bice birindwi murongo wa gatatu akabonga umwana wanje ntugatera imbuto mu mabimba ya karengane kuko wazagasarura inshuro ndwi wajya ku murongo wa gatandatu turikere ku bice birindwi ngo uzirinde kuba umucamanza atutazananirwa guhashya karengane maze ukabura umurava kubera gutinya abakomeye hari bamwe bazane batinya ariko nanone bakujya akabaga kuri mwene sira cy'icumi murongo wa karindwi akavuga ngo ubwirasi butera ishozi uhoraho n'abantu ariwe ari nabo banga ikitwa karengane cyose urumva sa ngaye nkuko rero sesetika tumushimire cyane reka twigire mu byo ni ijambo ry'Imana na banke y'abaturage banke ikomeje kubera umuziko ikomeje kubera umutwaro umuturage ibi bivuze n'agahinda mwaranze icyamunara kiraba uguze ntiyahabwa ibye uwo mugurishirije nawe aravuga ati murandenganyije yambaza ubutabera musubiza ibyo mwari mwatwaye none umuturage amafaranga mwarayimanye ese banki y'abaturage nuko amafaranga mwayabuze nuko uyu muturage yabaye yansina ngufi icibwaho urukoma n'utambutse wese harakorwa iki naretse gushora leta mu manza koko ibi bintu ni ibiki so reka tubadukurikire inkuru twabateguriye y'uyu muturage uvuga ko arimo gukoreshwa tunaguzwa na banki y'abaturage cyangwa se Atlas Mara noneho turagaruka n'ubusanzwe twitaba telefone turaza no kurebera hamwe ibijyanye n'icyo bise sanitizer cyangwa se y'amazi cyangwa se imiti y'ubwirinzi irimo gukemangwa hari imwe ishobora kwaka TV ikiganiro ni Yes, ndi seresene arushamo kurenda le France papier katubaza turi bya Atlas Mara cyangwa se banki y'abaturage nyuma nkubwiye ko iyo sanitizer muza kureba uburyo urebye nabi niba umusigara wayisize urebye nabi ushora kuzacya ufite ubwanwa bwabo ni bwantuzi kagita kiroso urebye nabi ushora kuzacya witwitse uzize sanitizer niyo mpamvu tugomba kureba izi tubuziranye inzego zibishinzwe ziravuga hiki mukanya gato cyane igisibo cyiza bavandimwe duhere kuri ya made now sene nabandi bose n'abagozi bacu reka duhere ku harya baravuga ngo iki ni Jumakari ni oya ubu ngubu turi muri ahubwo se ni Dimbaraka ahubwo turi Dimbaraka ni ku munsi twa tuzaba twagisoje ahubwo turi kuri mwezi Ramadan buryo isimo cyiza oya karimo yisimo cyiza ku basiramu mwese twizera ko mukomeje kuguma mu rugo ni Jimba ndito Saidi uzawita Saidi ariko mba ndi Saidi ariko kibazo se ubu Saidi bwanje nzabujya nene none oya ko byagenda kose bara bavandimwe ntibiburira oya none se bara bavandimwe kwajyaga kwifatanya nabo kandi gahunda ni nguma mu rugo oya bazatuzanira tutwabafashaga ipira ariko nkuko mwatuberaga imfura mukatuzanira ipira aho abamuzi uko tubasanga mu ngo nyamuneka gasumani mu bihe byiza twagiranye ibihe bizima igisibo dore tushyigezemo hagati nanjye njya mbafasha umunsi byose si bizima ntabwo nicyo kizima kurusha nanjye uzi ko ndi mu gisibo cyamwe ziramazanye ok reka tubanze dukurikire uburyo tubasha mu kanya ndi ndahiro mbanje shopi ndetse na sefite nawe ushobora kuko kiganiro cyaracyari ibivugwa mu cyumweru na guze na populaire ahantu mu cyamunara ubwo bakingurisha mu buryo bunyuranyije n'amategeko nshinira kuba nsubiza amafaranga yanje barabinyemerera ndayasayininga icyangombwa ndakibasubiza buri munsi mporayo bambwira amafaranga ejo turayashyiraho maze ibyumweru bibiri amafaranga ntarayabona mu cyamunara naguze ikibanza cy'amafaranga angahe yanaguze ikibanza cya miliyoni 13 ni 210 Kibyeyi Valence ni umucuruzi mu mujyi wa Kigali arimo kutuganiriza ibijyanye n'akarengane avuga yakorewe na banki y'abaturage y'u Rwanda aho batanatinya kuyishinja ko ibyo babakoreye babifata nk'ubujura ayo mafaranga twari twayafashe muri banki kujya inkinguzanyo kugira ngo ibashe guduteza imbere ya beka so ayo mafaranga rero tukaba banki twayifashe nk'aho batwibye baratwibye baratwibye ko n'ubujura kuko impapuro zemeza cyamunara zirahari kandi itegeko rivuga ko iyo utsindiye cyamunara wakegukanye ugomba guhabwa ibyo utsindiye muri urwo rwego rero twagiye gukora transfer ntabwo twize tubona ibyo twatsindiye kugeza ubu rero
ni nawe ko karengane turimo ntitwabonye ibyo twatsindiye amafaranga twarishyuye kugezana n'ubu turacyasiragira bivuze ngo papier yarabivye muri make yaratwibye kuko iyo urebye ugasanga ibintu basobanura ntabwo bisobanutse impamvu zibi ngo ni cyamunara iyi banki y'abaturage yakoresheje kibyayi Valence agatsindira inzu ndetse n'ikibanza mu bihe bitandukanye ngariko bigasanga banki populaire yarateje iki cyamunara mu buryo bunyuranyije n'amategeko mu gihe ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB cyari cyamaze guha inyandiko kibyayi Valence zimwemerera ko ibyo yaguze mu cyamunara agomba kubihabwa ngo nyuma haje kubaho imanza uwaterejwe cyamunara biba ngombwa ko asubirana umutungo we bitewe n'uko banki populaire ibyo yari yakoze binyuranyije n'amategeko ndetse kibyayi Valence yandikira banki populaire inyandiko zibasaba kumusubiza amafaranga ye yatanze aho umutungo Valence yari yaguze harimo ikibanza gifite agaciro kari hejuru ya miliyoni 13 ndetse n'inzu ifite agaciro ka miliyoni 30 naguze na populaire ahantu mu cyamunara ngo bakingurisha mu buryo bunyuranyije n'amategeko nkenera ko bansubiza amafaranga yanje barabinyemerera ndayasayiningira icyangombwa ndakibasubiza buri munsi mporayo bambwira amafaranga ejo turayashiraho maze ibyumweru bibiri amafaranga ntarayabona mu cyamunara naguze ikibanza cy'amafaranga angahe yanaguze ikibanza cya miliyoni 13 ni 210 usibye kuba ibi ngibi bishimangirwa na kibyayi Valence ndetse n'umuhungu we binagaragazwa n'inyandiko dufitiye kopi bakomeza bavuga ko nyuma y'uko banki populaire bandikiye urwandiko rubemerera kubasubiza amafaranga batanze ku kibanza ngo ariko ayo batanze ku nzu bakaba banki populaire idashaka kuyasubiza ngo baje gutungurwa n'uko amafaranga amwe yaje gushyirwa kuri konte ngo mu gihe nk'icyo guhumbya ngo aya mafaranga banki populaire ikongera ikayavidura kuri konte ikayisubiza no icyatangaje muri iyi corona twabwiye ko amafaranga yadushiranye ubyukuri turi muri business turi gusabwa imisoro turi gusabwa buri kimwe cyose kugira ngo twishyure ndetse natwe ubwacu bisa n'ibyaduteje igihombo so rero tukabwira banki ati mwe mudusubize amafaranga yose mu nzira nziza mu buryo bwa negotiation bo rero ukabona barashaka ibisa n'imanza amafaranga rero baje kutwandikira ko bayaduhaye ariko nabwo ntibashyira kuri konti kugezana n'ubu reba guhora badusiragiza buri munsi batubwira ngo tuze tugaruke sibyo batubwira ngo hari umuyobozi ngo utaboneka ngo utarasinye kandi mu bigaragara intuze amafaranga yarasinyiwe ariko ntago bashyira kuri konti none ku itariki ejo bundi kwa gatatu mu cyumweru cyashize bashyizeho amafaranga atuzuye ayo bavuze bashyizeho miliyoni 12 na magana mu gihe bakagombye gushyiraho miliyoni 16 na 210 tubabajije impamvu ntibadusubiza ubwo ahubwo icyadutangaje nyirubwite yarebye kuri konte asanga amafaranga n'ubundi bayaviduye bayashubije hehe muri banki mu gushaka kumenya ukuri kwimbitse twavuganye n'umwe mu bakozi ba banki populaire uyu kibyeyi Valence avuga ko ari ufite dosiye ye tumuhamagaye ku murongo wa telefone ngendanwa atubwira ko tugomba guhamagara nimero 1500 ngo bakaturangire twakagombye kuvugisha uvugira ikigo ufite kugira ngo uri umunyamakuru murabizi rero ikigo nka banki populaire kiba ari ikigo kinini ntabwo umuntu wese avugana n'itangazamakuru bibaye by'akazi kana byose uko ari by'akazi ugahamba ku 1500 bakaguha ushinzwe kuvugira banki mukavugana iyi nimero ubwo twayihamagaraga dore ibyo yadusubije noneho icyangombwa kugira ngo menye ama ibijyanye n'inguzanyo y'uyu mukiriya nako n'ikibazo cy'uyu mukiriya nifuzaga kumenya ishami ryabereyeho kuri siyeje hano mu mujyi n'ubu tuvugana niho arimo kunyagirirwa n'imvura niho aherereye murakoze kuby'ikibazo mutugejejeho tugiye kubaza ku cyicaro gikuru noneho twebwe twakongera tukabahamagara nyuma y'uko adusubije ibi uyu wo kuri call center nyuma y'umunota umwe yongeye kutwihamagarira atubwira ko ngo kino kibazo kimaze gukemuka tumubajije nimero z'uwo wakagombye kuvugira ikigo kugira ngo aduhe amakuru yimbitse n'imiterere y'iki kibazo
Mwirwi rya ryeruye yatubwiye kuvugira ikigo nabo batamuzi. Hano ni muri Bank Populaire tubahamagaye. Bari tumaze kuvugana umuvuga ikibazo cy'umukiriya witwa Kibyeyi. Iriya nimero mwaduhaye y'umuntu witwa Fidel niwe ubitubwiye ko ikibazo cyakemutse. Noneho niba aba umukiriya we ababwira yuko atarayabona muri buhamagare uriya, nimubaze impamvu yabeshye wenda. Mwaduhaye nimero y'uwavugira ikigo se? Uwavugira ikigo nawe twebwe ntabwo tumuzi. Umuntu yabahe iriya nimero mwaduhaye uriya niwe wenyine azi ikibazo, twe ntabwo tuzi ikibazo. Ni ukuvuga ngo uriya niwe ari bubabwire. Uko kwitana ba mwana hagati y'uyu mukozi wa Banki Populaire ndetse n'uyu wo kuri call center ni ikibazo cy'ingutu, mu gihe Kibyeyi Valentine we atakambira inzego zitandukanye ngo zibe zabasha kumurenganura ku karengane arimo gukorerwa na Banki y'Abaturage y'u Rwanda, akibaza nimba yakabaye yimwaye amafaranga kandi we mu kuyatanga atarigeze aruhanya nabo bikamushobera. Avuga ko ubwo Banki y'Abaturage itaraba yemeye gushyira mu bikorwa kumusubiza aya mafaranga, ngo dore ko ari no mu gihe cya coronavirus yakagombye kumugoboka, ngo igikurikiyeho ari ukwiyambaza y'ubutabera. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Pap. Yes. Harya wa muhanzi waririmbye. Ndindahiro Valens Pap. Karakana ndacyari interview mugenzi wako. Gakoresha telecommande. Telecommande kagira gutya ariko ikibazo niki. Bari abarandashaka ndabacyabashakisha kugira ngo nzabahishimwe, buriya no gutekereza kwigana ijwi ryanjye nabwo nubundi buhanga. Wene po bimeze bite igikomo umubyeyi yakigutekeye kimeze neza cyane? Ne paradukurikiye wa wundi wa siporo aravuze ati nsuriza Celestite. Sibari hafi kwibaruka se buriya. Kuvuga ngo igikomara yatangiye ntese yaharanwe iki se muri iyi minsi? Cyampa nka data buri. Cyazo nuko azagukira umubyeyi cyane. Ikibazo cye nikunda rye ryamandaza. Umubyeyi. Ariko ni umubyeyi. Ariko se umubyeyi. Ariko ariko ejo bundi. Abayonsa se kugira ngo uko umubyeyi akigwa cyane kugira ngo umwana abone icyo yonka abone amashereka. Ejo bundi ngo yihaye gukora korosi. Ibisambo byari bimumaze mu mwuka. Korosi se kwitemewe yajyaga. Oya yaravuye mu kazi yanga ku imodoka z'ibigozi z'ikigo zimutwara. Garashaka kugera iwe maze gukora siporo ariko ibyo yahuye nabyo. Cyabaye nka kwa kuninga imbebe yagiye munsi y'akabati gahita yakurinda y'akabati. Ibisambo byamukubise kaci hariya munsi ya Kilimanjaro bimutura hari bimuta munsi harya mu gishanga biranigagura. Bari abantu byari bisambo yamaze icyumweru cyose ijosi ridakebuka. Hari ubwo suherwa kubona aza gukora siporo. Ibisambo byaramugubanyije. Nibigeze gutwara telefone ndimunyivugiraho. Kanisha afite umubyeyi wenda kwibaruka ni muri COVID, bakeneye imyenda y'umwana, bakeneye ibintu bya bebe, ariko ibisambo nta muhwe. None pe yaravuze ati nyabuneka ko nta n'agasukari mfite mu rugo, ateka kumbwa n'umuro. Cyane po yangane kabisa, gusa inzego z'umutekano zahise zihagera ariko ibyo bisambo basanga zakwima kabyo karenge. Kubw'amahirwe ngo sinzi inyamaswa baciye umurizo irirukanka icika umuhigi igeze hakugira avuga ati haguma ubuzima naho umurizo uramera. Nawe rero ihangane, ikizima ni uko uriho amafaranga uzabona ndi na telefone uzayigura indi bizagenda neza. Inyamanza barayicyuriye burana kufite utuguru tunyunyutse nyine tumugana nka tumeze nka kanye inka kikanyerere. Ati niko buguru ubunyunyi bayituka nyine tuguru ngo tunyunyutse. Ececekere shati no tundukesha rugabo watungabiye. So ngaye nguko rero murabizi neza ihagiye bivugwa nibyo byakwaragaciyemo. Murabizi neza hagiye havugwa kenshi cyane ruswa mu bijyanye n'icyamunara, mu ikorwa ry'ibyamunara. Hari kimwe cyo mbona ariko mbere yuko hano akarengane kare n'ubwo inkuru yumvikana ariko mu munota umwe uko nayumvise umbwire ndi bariko ni ukuvuga ngo uyu Kibyeyi cyatangajwe y'abaturage harimo ikibanza hakabamo n'inzu.
uyu kibyeyi inosa aragenda abumwe mu batsindiye iki cyamunara cyatanzwe na banke cyatanzwe na banke yizewe inakunzwe mu Rwanda ntago mpamya ko ubu ngo bikunzwe bitewe n'uko irimo kwagirizwa ubuhemu nyine tutica marketing y'abandi ni dusa nta marketing tujya tuvuga ibintu mu mazina yabyo ariko kuzutaza banki y'abaturage urakoze nuko urakoze urumva aragenda icyamunara cyitabira kirabaye kirarangiye bya bindi byo guhererekanya ibyangombwa impapuro ahabwa na n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB barakimuha kubera ko buriya hari ahantu baba baragiye kwandikisha ingwate RDB ikabika izo dokima birarangira nkaho bakamushubije yagahawe uburenganzira ku byo yaguze yaba ikibanza ndetse n'iyo n'inzu inzu yayiguze miliyoni ziri hejuru ya 12 inzu yayiguze miliyoni 30 ikibanza kigura miliyoni zisaga 12 mucyamunara kandi bwemewe yes amafaranga yayaverishije muri banke nta mananiza abayeho ndetse ntiyari afite ubwishyu yagiye gusaba inguzanyo muri beka kuko ari umucuruzi bamuha inguzanyo yihuse ajya kwishyura icyo cyamunara muri tuyita hari yo bita tuyita imbangukira gutabara eh arangije uwaguterejwe cyamunara nawe atakambira ubutabera kuko cyamunara yabayeho abifata nkaho yarenganyijwe hari byo banke yirengagije ni ijambo rimwe cyamunara yakozwe mu manyanga cyamunara iri mu manyanga mu buryo buri official rero yagiye kugurisha ibintu idafiteho ububasha mu buryo bw'amanyanga mu izindi jambo ubwo n'izisanga ni gutyo Populeri n'abanyamanyanga umuturage aragira ati nge ubwanje mbona ibyo bakoze ari ubujura kandi kuko arebo akora isengura ugasanga ibyo bakoze ari iki ari ubujura uti icyo bashingira bo byita ubujura ni iki kuba barishyuye amafaranga yabo ku neza urukiko rukagera ubwo rusubiza umutungo wa wundi wagurishirijwe urumva nawe akarengane kakozwe ahantu habiri ari wagurishijwe cyamunara ararenganyijwe arenganurwa n'ubutabera uwaguze nawe ararenganywa na banki noneho natwe banke idutera idukina icyo bita akamari umwe uvuga ko afite dosiye tumuhamagaye ati muhamagare ku 1500 babahe ushinzwe kuvugira ikigo uwakabaye duhaye nimero z'uvugira ikigo aravuga ati nanjye uvugira ikigo ntawe nzi mu magambo abiri make uku kwitana ba mwana icya mbere Populeri sinzi niba ifite umunyamategeko cyangwa ariwe yiroshye cyangwa ari kuramo bafite ubujiji reka nawe kubitirije ahubwo bafite ubujiji bafite ubujiji ni gute ujya guteza cyamunara ku mutungo udafite uburenganzira ijana ku ijana niba umunara naniwe kwishyura utarageza aho geza aho bugejeje aho mpita nkigusobanura ibyo ni bya byamunara celestite biba birimo maguye ari naho uzasanga hanini abantu bafashe amakredi bakagombye kuba biteza imbere ariko ntibiteza imbere bitewe n'imikorere nakwita mibi nako ntanubwo ari kwita mibi ahubwo mibi y'ayo mabanki aho usanga bari barusahurira mu nduru akavuga ngo ndagusabira kredi urampaka miliyoni ebyiri kandi mu kujya kwishyura ntago azagwa uzajya kwishyura kuri ayo noneho byagenda gutyo bakajya mu bijyanye na baba komisiyoneri ngo nahariye njyeho icyamunara kibeho bwihuse ikintu kirimo kiri maguye ibi bintu byakomeje kuvugwa ndetse ndibuka ko hari n'umuturage wigeze kukibaza mu nteko mu nama y'igihugu y'umushyikirano urabyibuka Celestin ndibaza kuki tugifite amabanki noneho banki nk'iyi ngiyi y'abaturage y'igihugu yakagombye kuba ari banki y'icyitegererezo yakagombye kuba ari banki buri wese yumva akavuga ati reka njye gufata ahangaha nditeze imbere kuko ni banki yitwa iy'abaturage none nimba banki y'abaturage ariyo igiye kuba banki imunga abaturage turava he turajya he uyu muturage wafashe ko yatanze amafaranga ye ku neza reka tukigereranye n'ubuhemu abwo bigiye guhemukira abantu kuko icya mbere bank erega mu buryo bworoshye yagurishije kimwe na bivuze ibyanyu bibiri yagurishije ibintu bidafite uburenganzira ariko nyiri umutungo amanyanga icya kabiri igiye kumupfukirana agiye gushaka uburenganzira bwe uguze nawe
agiye no kwaka credit mu yindi bank igaragara ko ari inyungu bajye kumwishyuza none arimo burana n'amafaranga y'itarimo buri dore cyo nakora rero kuri uno mukozi uriya mukobwa arya customer care customer care ni ngombwa bashyiraho ntuze bashyiraho bagomba gushyiraho umuntu ufite ijwi ryiza n'ijwi ryiza n'uburanga ariko aho kuzana ijwi ryiza cyangwa akajwi keza urumva aho kugira ngo uzane akajwi keza muri serivisi nawe atazi ibyo arimo wagira ikijwi kibi ariko gitanga serivisi ihamye niba uri kuri kuri call center niba ari uyitaba uretse gato utazi umva ngo ntazi ngo ntabwo zintuze uretse gato tuvuge uretse gato uyu nguyu ngo ntabwo azi ngo nimero yuvugira ikigo ngo uvugira ikigo nanjye ntawe nzi n'amakuru yacyo BTN TV amahoro y'Imana. Nge nitwa Ndahiro Valence Papi ndi mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru ndetse ndera mugenzi wanjye Celestin naho yirusha amaboko iyi ni BTN TV. Twamaze kumenya ko ari wowe wari ufite umutungo banki y'abaturage y'u Rwanda cyangwa se Atroas Mara yatereje cyamunara. Ubusanzwe ikibazo giteye gute? Uratubwira amazina yawe. Cyangwa namazina wiye tubwira. Tubwira uko ikibazo cyari kimeze. Halo? Ndakumva. Amazina wiye tubwira, tubwira uko ikibazo cyari kimeze, uko credit wafashe yanganaga no guterezwa cyamunara kugira ngo bigere muri zo procedure. Ese wowe hari akarengane wakorewe cyangwa cyamunara cyagurishijwe mu buryo bwemewe n'ubusanzwe? Ariko ubutabera bwarakurenganuye. Miliyoni zigera muri 700,000. Iyi nzu ko banke mu mapuro igaragaza ko impamvu badasubiza kibyeye amafaranga y'inzu ngo yo nta burenganzira ifiteho ngo bakagombye kwiteza cyamunara byo byaba ari ukuri iyi nzu yaba ikiri mu manza cyangwa se kibyeyi ariko ikibanza cyo waragisubijwe tayari ari inzu n'ikibanza ubutabera bwarabigusubije ibyo ni byo banki yari guteza cyamunara yari yabiteje cyamunara ahubwo. So turagushimiye cyane ibi byagusigiye iyihe shusho muri wowe ku bijyanye no gusaba credit. Urakoze cyane. So reka tumushimire cyane ubundi
uyu mubyeyi ni imfura cyane. Uyu ni we wari nyiri umutungo. Wagurishirijwe cyamunara. Ahita yiyambaza ubutabera. Urumva nawe ubwo aravuga ati Banque Populaire ibintu yankoreye igateza cyamunara itamenyesheje nyiri umutungo. Baragije urukiko urukiko rw'umutungo Banque Populaire. Cyane. Populaire nayo uwaguze nawe ubu ni uwaguze mu mafaranga yasabye muri credit ubu credit nimbara yisabye ari ubucuruzi bwe agwatirije nawe bazabuteza cyamunara Banque Populaire ibintu murimo by'ubuhemu ni ibiki mwaretse kugaraguza uyu mukiriya wanyu agati mugakemura ikibazo koko akarimi keza baba bafite bajya gushaka bakiriye erega amareke mugeni ntagari yamutunga Celestin niki noneho ikintu kibabaje kinateye agahinda ukabona umunyamakuru atangiye gukurikirana inkuru muri ibyo bibazo ugatangira guhamagara abakoresha usa nkaho ukiraho iterabwoba ngo wenda umunyamakuru inkuru ireke gutambuka izo nkuru tuba twagiye kuzikurikirana ubuyobozi bw'ikigo bubizi buzi ni inkuru turimo ngumva ngo umunyamakuru wanyu ngo inkuru arimo akora none se gapfukiranwe ibyo bintu ni ibiki murimo ngo niki niki ngo none ngo mwaduha kopingo y'iyo nkuru yatambutse ubara yiguha gute wanze no kugira ibyo utangaza fata no majwi yacu turimo turabigura urumva n'ubu ni mushaka mu recording ngo bikoresheje mushaka kuko nabi birigira bivuga ngo nuko ari byiza uzemerwa ariko ibi bintu nyamuneka uramutse ufite credit ukayikoresha umuntu arashishikariza abantu gufata amakredit kugira ngo biteze imbere noneho kugira ngo biteze imbere murimo kubicira kurwara nkinda. So come on, ibi ni ibiki? Iri ntago ari ryo terambere u Rwanda rwifuza. Ntago iterambere ry'u Rwanda rizashingira ku buhemu bwa bamwe mu bakozi bitwikiriza ibigo bakorera bakajya kuba bampemukenda muke. No. Ari uyu wafashe credit muramurenganyije, ari uwaguze mu cyamunara mwateguye ndetse n'amatangazo agatangwa. Ararenganyijwe ibi bintu ni ibiki koko? Amasegonda 5 ngiye kubasoreza ku ijambo ry'Imana ry'amasegonda 5 gusa twite tujya imwe sanitize tuze ku izo bwa kabiri. Twite tujya turebe bwa burozi. Bwa burozi. Tugije ari. Tugije ari rwose. Ni barura 14 bice 12 murongo 13. Ahahe. Mwibarura. Igitabo biti barura muri bibiliya ntagatifu. Ariko Celestin bize bya ntagara uziyandikira. Je nandika bibiliya sifata bibiliya usome umutwe wa 14 umurongo wa 33. Ngo yitwa ngo iki? Mu gihe cy'imyaka 40 abahungu banyu bazagaragira bazararagira mu butayu. Bashengurwa n'intimba y'ubuhemu bwanyu. Ushaka tugezaho. Buretse tugeze zanyu zose zizagarama muri ubu butayu. Mbisubiremo. Ibisubiremo. Ni ijambo ry'Imana. Eh. Mu gihe cy'imyaka 40. Igihe cy'imyaka 40. Abahungu banyu bazararagira mu butayu. Bazararagira mu butayu. Bashengurwa n'intimba y'ubuhemu bwanyu. Bashengurwa n'intimba y'ubugome bwanyu. Ubuhemu bwanyu. Ego. Kugeza ubwo intumbi zanyu zose. Kugeza ubwo intumbi zanyu zose zizagarama mu butayu. Iryo ni ijambo ry'Imana kandi ni Bibiliya ibitu. Ariko mana we. So mbere yuko tujya ku yindi nkuru rika twitabe telefone nk'ebyiri. Telefone ebyiri kugira ngo mutange ibitekerezo ku ruhande rwanyu. Iyi nkuru yarandiye mu mutima wanjye ndavuga ngo kuki Banque Populaire ishobora kuba ariyo yakabaye ari icyitegererezo. Urumva kuki yakabaye ari itanga urugero rwiza kugeza kuri sekaga mbere kugira ngo banke yubatse izina. Kuki uvuze ngo yagombye kuba icyitegererezo? Na urayizi ubawigeza nkana ariko noneho yimenye mu bibi. Noneho nicyo mu bibi koko ibi bintu ni no gusebya igihugu. Mugira umukozi kuri customer care utazi umuyobozi w'ikigo n'ugomba kuvugira ikigo. BTN allo. Ni baba ndiwe. Allo. Gabanya volume ya televiziyo umwana umuhoze umuhe kadi dosi abarya uduye igitekerezo. Yego. Mwiriwe neza. Banza ushake network tube twabasha kumvikana. Telefone ya nyuma tubundi tujye no kuzindi nkuru mu murenge wa Jari mu kagari ka Gateko ni Gateko. Yego. Umugabo bamurogeye inkoko ngo bitewe nuko zagiye kona mu bishyimbo by'umutoranye. Ibi bintu byo ni ibiki? Telefone nutinda kuyihamagara turajya kubindi. Ntago uyu munsi ni ibintu dukubita tubangura. BTN allo. Ubu erize mu kanya ntagiye guhinguka anga nawe. Turatanga imyanya ntago turi butinde. Reka tubanze dukurikire ntago ari inkuru ni ikigano twagiranye na nyiri inkoko kuko uwagirizwa kwiciza inkoko twamubuze. Ubuyobozi turagerageza tuvugane na Ndanga Patrice n'umuyobozi w'umurenge wa Jari
ariko naje tefu agateko twamuvugisha so reka riko tumuha amahirwe atagira ngo twanze kumwita ba BTN allo mwiriwe neza yego turaho turashima imana yego ngongo ikibazo cy'iyo banki eh ubwo ni banki ya bamwe mu bifite cyangwa se mu bayikorera Nibare cyo kugaraguza abaturage gati. Ibi byo ni ubuhemu. Urakoze cyane. Si uzangaruka z'imikorere mu Celeste. Tekereza kuba buriya ikintu cy'ambere Celeste uzirinda. Mu kubaho kwawe. Uzirinde kuba bagutakariza icyizere. Iyo wamaze gutaka nyamara sinjye mbona bavuga ngo barimo gukoresha amatombora n'ibiki byose ukagira ngo nibitangazara. Oya ariko ndimwe nari mubikora kugira ngo zibe cyuho nyine. No ku marketing byo kwisiga. None se kuki ubuyobozi bwabo? Kuki badatera n'intambwe byibura ngo baze nko kumeza nga basobanura ibi ngibi bagirizwa n'abaturage. Ubu buhemu bavugwa nabo n'abaturage bagira icyo bavugaho. Reka twita buyu wa nyuma twigiye ku zindi nkuru. Yego. Eh. Yego. Wagabanyije volume ya televiziyo yawe tukumvikana. So ngayo nguko twagiye ntabwo tugiye mu nkoko na mutagira ngo tuzicengeyemo tugiye kureba n'inkuru irebana n'iyi nkoko n'amaruzi ku nkoko ibi bintu nagahoma munwa nitwa Uwiragiye Elisa abantu yahangaha angaka bariho nkodesha mu mudugudu wa Runyinya mu kagari k'Agateko mu murenge wa Jari kibazo mfite giteye gitya na umugaho umugabo wanyiciye inkoko 9 zose kandi zikaba zose zateraga zose kaba yarazisha zose zarapfuye azigaburiye umuti uyica wa kiyoda akaba ubuyobozi bw'umudugudu barabimwe mubajije akabyemera arangije kubyemera igihe haje abashinzwe umutekano ayiruka nkaraducika ariko nkaducika ubu ngubu kugeza n'umujyi saha yaratorotse nta muntu zino ahari kandi aratuye afite umugore n'abana ubundi ngewe n'ikibazo mfite nk'umuntu ushobora kuba yafata amatungo y'umuntu akayica n'ubundi nta kabuza n'umuntu yamwica ahubwo ikintu cya mbere kibaho ngomba kwishinganisha no muri leta kuko hatagira ikintu nzaba ikindi gikurikiranye kuko umuntu ushobora gufata amatungo y'umuntu yoroye akagica nubwo n'umuntu ubusigaye kugira ngo amwice nubwo ni nkaho yakishura n'umuntu ubu ni nkaho uko izanko yarazifasha akazica ni nkaho bura nijyaje mu gitambo cy'umwana wanjye ni nkaho rwose ubu ngubu ikintu mfite cya nyamukuru ngomba kugusaba ubuyobozi ni ukwishinganisha kuko ntazajya ikintu mba kuri uno mugabo rwose kandi ikintu cya mbere cyo nongere nshaka ndashaka uyu mugabo agomba guhigwa agafatwa akanyishyura imitungo yanjye nkuko zanyuze akazinyishyura uyu mugabo cyangwa se uwo uvuga wakwiciye inkoko yazishe mu buhe buryo gihamya cyuko yabariwe uri inyuma y'umugambi mubishaho kwica inkoko zawe bwo byabari gihamyira hari oya gihamyira hari kuko we yarabyiyemereye abyemera imbere y'umudugudu y'umuyobozi w'umudugudu n'umuzi w'umutekano n'umuntu ukuriye irondo ry'umwuga mu kagari abyemera abantu bose bahari kuko nubundi niko yavuze ko ngo impamvu ngo yasanze inkoko ziri mu bishyimbo agahita afata umwanzuro w'iyo ku giti kiwe nta muntu abajije atagiye no kuyakundega dufite umwanzuro wo kuzica kuko niwe mwanzuro ngo yabonye afite ugaragara kugira ngo azice niwe mwanzuro yabonye ngo umunogeye agomba gufata kugira ngo yice amatungo yanjye nta kintu kinamubwiye inkoko y'ishariye ni zingahe bwo zari zifite agaciro k'amafaranga ngahe
ngurebye inkoko yishe ni inkoko 9 uwezi ifite agaciro nda ngeranyije wundi zinjiza amafaranga 1000 ku kwezi kwezi 1300 ako wena nge nge n'agaciro mbigeranyije wena byanga bikunda ko ishobora kufita agaciro akimo 1300 cyangwa 1350 uyu mugabo hari ikindi kintu runaka mwari musanzwe mupfa amazina ye nayo yatubwire nimba ntacyo bikutwaye waba umuzi uyu mugabo yitwa Kwagira Yesu Jean Pierre twagira mungu Jean Pierre ariko mu byukuri ngiye wahantu nshobora kuba mpimukiye ko ndumupangaye ntago nubatse ntago ntuye nta mpimukiye vuba ntago nshobora kuba mpamaze nkamaze gize muri 5 urumo nge simuzi neza kuko ntacyo kinyo nimufiteho ahaga ikibazo cyo gihari ejo bundi gatubwiye ko ngo twaje gutura hangaha ngo tumutwayira karima k'imbere iyo nzaho ngaho ngo biramubabaza ngo biramujya ahubwo sinari nzi ko byamuriye kuko n'umundi kukamutwara nuko nyinzi atubwiye ati hano hantu n'umbo tuye muri ukodeje ino nzu hano hantu ujye uhahinga ibyo byo ntacyo bwo nayo mbifitemo ko nari nzi ko ntacyo gihari ariko umugabo sinari nzi ko byamubabaje yumve ko numve ko byo bishobora kubutuma anyicira amatungo gutyo kuberisha no matungo nukuva ko numuntu umuntu amuhu akubitanye n'umuntu yahita mwica rwose nta sakabuza rwose ntago umuntu ahoye n'umwana wanje atambagira nukuhita mwica ntago nta kundi izinkoko zapfiriye umuntu umwe warabyo tusanga zapfuye bya duhita yezu ukuntu inkoko zawe zapfuye n'icyatumye tukeka kariwe izinkoko nta nubwo uvuga ngo numuntu umwe zapfuye iminota kuko izi nkoko umwana yazifu yagiye gukora isuku saa 8 n'igice inkoko zipfa saa 9 n'igice ubwo urumva ko ari nk'umwe isaha imwe zapfuye inkoko umugabo yinjiye umugabo yaraje ageze ahangaha akutana n'umwana arimo kuzirukankana arangije umugabo yikoma mu gahanga umwana w'umuhungu wari uri ahangaha yikoma mu gahanga aravuga ati ngo buretse sha ngo ndaje nkwereke arangije ubwo buke bwawe yabwiye umudamu wanjye ngo ugende ubwire umugabo wawe kizi nkoko zitambagira kazicuza impamvu yazirekuye iyo niryo jambo bamubajije ubwa mbere abanje kubihakana kaza kubyemera haje umuyobozi w'umutekano aramubaza ati se guki wabikoze tinabikoze kubera umujinya njyewe mfite kubera ko zishobora kuba zaranyoniye uyu mujinya ikintu yabikoreye niko yemera imbere ishinzwe umutekano mu mudugudu uravuga uti yaburi wirengero hari igihamya cy'uko yaba buri wirengero cyane ko nta mipaka iri gukora hari ahandi yabagiye atari imbere mu gihugu se n'ahandi hantu yabagiye ari mu gihugu kandi byonga bikunda uko mbihamya neza ntashobora kuba narinze no mudugudu sije kubenda kwirwa iwe ntago yirwa iwe ahako burashaka kuba narara niwe kuri ariwe ugomba kuba arariwe ngende stabe nzega z'umutekano kugira ngo zindenganure nuko no kugira ngo bamufate bakamufata akagiyozwa ibyo yakoze icyifuzo cyo nuko akaba yakwishyura ibyo bihumbi 300 na icyivuzo njye mfite nuko anyishyura inkoko zanjye akanyishyura inkoko zanjye tukabiha agaciro zikwiriye nta n'ikintu kinge nta n'ikintu kirimo ingeye mwifuzaho icyo mwifuza nuko yanga nyishyura inkoko zanjye gusa nta kintu nanjye ngomye mbeho ko ngiye ndumupanga izi nkoko nizo zari zintunze nyuma yuko yirukanse akacika bakamubura ubuyobozi bwabikoze hikibwo ubuyobozi sibyo ko umuyobozi ushinzwe umutekano mu mudugudu yahamagaye igitifu aramubwira ati uyu muntu araducitse tifu niko aramubwira ati mu muhige murebe ko mumubona kugeza isaha ntabwo bamubona sibyo ko haciyeho uno munsi uciyeho ejo kuwa 5 gusa ntabwo bamubona kugeza isaha ntabwo aragaragara ntabwo arigaragaza ntaho waba ukeka yaba iri usibye kuvuga uti wasanga ari no mu nzi we ntahandi hantu nkeka ko yaba ari ntabwo ni nta handi nkeka sawa urakoze cyane yego yafashe indagara afata na soya arangije ashyira mu gantu k'agakombe arangije arambika ku ntuza arambika ahantu mu bishingwe hari mu bishingwe ahantu zajya akunda gutora akubitamo arambika n'indagara ahangaha imbere ya zino mboga ziri ahangaha ashyiramo indagara arangije afata kandi agapapuro kureba amahangaha gutya akarambika ku ruhande rw'ibishyimbo bwahariye uko inkoko itoyeho igwa hasi uko inkoko ikozeho igwa hasi zenda zose zishira niyaza ikegera iyindi yariyeho nayo yahitaga ipfa bivuze ngo n'umwana iyo atamba agafata ugururagara yari guhita asigaza urebye aho kanya nuko wenda abana atazamutse ngo bajye muri zino mboga ko abana bari baraho ngaho
iyo bazagafata n'ubwo ruragara bakarujya abana ko bari bari gukinira ngaho imbere y'imboga yiwanje nabo bakwita abapfa rwose nta kabuza ntabwo bari kubura kudapfa zira mboga z'ubuntu muraziteka biragenda bite ko ntabwo mfite ubwoba ko haba hariho iyo miti ziramboga ko ntabwo zazera ko niko tuzitera vuba tuzitera vuba kuba kimvu iri kugwa wenda bizabanza bishireho kugira ngo wenda umuntu yabone ko wenda yazijya ariko ubu ngubu ntabwo zazera ziteye vuba nta kibazo wenda umuntu yagira kuko ko numva abantu bavuga ngo iyo haguyeho amazi ngo mikorobe ngo irapfa zaba mwihangane murakoze ntabwo ufite ubwoba bw'uko ubwo bigeze mu itangazamakuru ashobora guca izapfanya akaba yanatoroka igihugu muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda gifite umutekano kuko nta hantu ashobora gucikira ngo yo kutamufata byanga bikunda ntago yacika ubuyobozi bwacu bwiza kandi bugiye butabera ntaho yazabicikira nta na hato urakoze cyane Nijari. Yibye ruhungu mukiza imaze ngurube mu gisibo umuntu uri guhamagara ndeshaka kugira ngo abahamagara mwe muretse ndashaka kugira ngo menye impamvu abantu yibye ruhungu mukiza urumva arangije ayimanika hejuru mu giti akagenda katagahogagace none uyu mutsi yafashwe Imutse yaza kwitekera rimwe wenda kazaje agenda shyushya. Ubuye sanze sakaba kazitara ubatse. Nago mbizi. So, irubavu umugabo yatawe muri yombi. Akurikiranyweho gutema inka. Iyo nka nayibonye agahinda karanyica cyane. Hano reka duhuze. Yumwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Reka duhuze. 1994. Ariko mahiri. Yafashwe yanjye. Yafashwe ashaka gutoroka ngaje muri Kongo. Burabo umurenge umwe ageze mu wundi yego aza gutabwa muri yombi atawe muri yombi nabwo agerageza gushaka gutoroka baramurasa arapfa ikintu cyashimishije cyane nuko yapfuye cyane buriya iyo bamurumbaze mbisubiremo iyo bamurasa ntapfe nyine ngerumbaze cyashimishije iyo bamurasa ntapfe byura kabanza gahura n'ububabare nibwo yari kumenya ko iriya nka yatemye nayo yababaye ngerumbaze cyashimishije nuko bamushaga Oya buriye ntago yabashije kumva ubu babare najyanira azumvira kuzimu none n'uyu muntu watekereje gufata zino nkoko z'uyu muturage akazitega tsiyoda zigapfa ibi nabyo nubundi buhemo Celeste iminota yadufashe ariko tujya kuri ubu tuvuga gatoya reka mu masaha none reka tubanze turebe sanitize kongera tuvuge kuri ubu ngubu babanze bumve neza uriya muntu wirubavu yafashe icyuma ajya kunka umuhoro nyamunyaho kabisa ajya kunka y'umuntu ufite umukecuru warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 barimo kureba uburyo yubaka nta nubwo yatemye byibura umugongo cyangwa ajya gutema ibinono nubwo nabyo atari byiza nta n'uwabishyigikira aragenda mu nda y'amaganga ubanze umva aho hantu ubundi akora icyo twakwitica rubozo kunka kwerekwere ubugome Jeho ntabona nuko yongeye kukwanariza ibi bintu numva natukana kandi gutukana n'icyaha. Ah biri abintu n'ububwa. Ariko numuvuna muheto Imana imbabarire. Biri abintu ni igikorwa cy'Imana. Shimira Imana ko ni igikorwa cya kinyamanswa. Shimira Imana ko nawe. Ubundi iyo bamurasa byibura ntapfe. Wari wakwishimira Imana washimira Imana ko umuntu yapfuye. Wari washimira Imana ko umuntu yapfuye. Ibintu yakoze yarahemutse cyane. Ndimo ndashimira Imana ko umuntu yapfuye. None uyu nawe urabona Terezoro urabona Terezoro ibyo barimo agira atya dore ni yive. Nabuga Eugene kinyinyanda gusuhuje cyane Eugene nambwiye ngo gusuhuze kimwe niwe bita komera cyane Eugene we Eugene amahoro Eugene ni mu cyaro yiri mu mugi witwa Eugene hari umuntu nzi ngo yari mu cyaro yitwa Eugenia yagera mu mugi akitwa Eugene ariko abandi bakabajya mu cyaro bakitwa yari mu mugi akitwa Jenny ubundi akitwa Jeanne yari mu cyaro
undi mu mujya kitwa Jenny. Ubu nawe uzo kugera ikigara rya bavuye za Gisagara. Ni Gisagara igishambu. Urazi? Ku mupaka w'u Rwanda. Ikibando urazi hariya. Kwidu ari dukoresha umuntu ari w'Burundi. W'Burundi. Eh. Ubu nawe uri mu Burundi. Twebwe turi nk'abarundi. Ubu ari kugera nawe ugahita wita wende ntawe urushamo. Oya ariko diseret news. Kubera munyakibanda. Mujya kibanda ni bakurisha kiratini. Kandi ntabwo ari kure yaho ni hafa. Ubu witwa? No Celestinus. Niyo ryese n'irya. Kiratini Celestine nyine tubigwe. Celestinus. Bose ntabwo nakunda. Ntawe uyirusha amaboko. Iryo ryiho. Buriya ari kujya waruko. Ngiza cyane cyane so ntako. Abo wasanga uyu wanyu ari kwitwa ntawuri. Wasanga twaga ntawuri. So ngaye nguko rero rikatubanze tu. Ari n'undi muntu dukurikira ariko Bosco komera cyane yitwa Bosco wakina iki Bosco. Bosco. Bosco numutoza numutoza mu academy ya Kaperi na ku ikipe ya Peri ya handball. Akaba ariko akina mu murage agendana n'abantu bo mu murage cyane ari umuntu utagana. Ngo byazira umuze. Reka tubanze turebe kubijyanye n'ibijyanye n'ubwirinzi bya sanitizer cyangwa se imiti yifashishwa mu rwego hand sanitizer intoki mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 urebe ubugome yibitsemo ugira ngo nawe udukurikira gakanya nimba uyifite mu nzi wawe umenye ubwo yakagombye kubikwa no kuyitwararika turaje mu kanya. Zimwe mu ngamba zikomeye zo kurwanya COVID-19 harimo gukaraba intoki kenshi gashoboka ukoresheje amazi meza n'isabuni cyangwa imiti yabugenewe izwi nka sanitizers zikozwe hanini na alcohol. Kuba alcohol ishobora gufata umuriro byoroshye nibyo mugenzi wacu ashingira agaragaza ko ishobora guteza ibindi bibazo. Mu gihe u Rwanda n'isi bihangayikishijwe n'icyorezo cya COVID-19 kuri ubu ngubu zimwe mu ngamba zihari ni gukaraba kenshi intoki isabune n'amazi meza kandi inshuro nyinshi zishoboka. Aho bidakunze biba ngombwa ko wifashisha sanitizer izi zigurwa mu mafarumasi murabizi ariko ziba ziri mu bwoko butandukanye. Hari iyi ngiyi igurwa mu mafarumasi cyangwa se no mu maduka atandukanye, hari n'iyi ziba ziri mu bwoko butandukanye. Iki yo ngendereye kuri uyu munsi ni iki ngiki: irinde ko ushobora kwirinda coronavirus ariko ukajya mu bihombo by'iteka ryose ukazarira mu myotsi. Mpamvu mvuze ibi, izi sanitizer zishobora gukurura inkongi za hato na hato. Urugero ikamere kuri iyi. Ndakubwiye ngo ushobora kuyishyira hafi y'imbabura cyangwa se hafi y'umuriro cyangwa se umwana yifashe mu ntoki uzika ari imikino ugashiduka inzu yose yahiye. Ndashyira kuri ya sanitizer kugira ngo urebe ubugome bwayo. Tayari ubu yamaze kwaka. Ariko wowe udukurikiye ntabwo umuriro uwubona. Ariko birimo kwaka dore urugero. Wayibonye? Ndongera. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo uhandura umusaza aramwereka. Wabibonye? Urugero rero nturi mu rugo cyangwa se ugiye hari uko ugiyemo umwana afite sanitizer yegereye gaze yegereye imbabura ngibi ibyakubaho. Rika iyi ngiyi nimuke nyikorere ahangaha kugira ngo urebe ubukana cyangwa se ubugome izi sanitizer zifite. Wirinde. Asante sana. Wabibonye? Ahangaha ushobora no kubibona. None utekereza icupa rya gazi riba riri hafi. Inzu yose kabindi nabwo kibirugurabeho Matiyasi igihe uzajya guhamagarira inkongi zizabigeze kure cyane. Bivuze iki? Twirinde COVID-19, twirinde inkongi, tugire ubuzima bwiza. Raymond Murenzi ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge RSB avuga ko kugeza ubu mu Rwanda uburyo buhari bwo gukaraba intoki ari ugukoresha iyi miti izwi nka sanitizers cyangwa gukoresha amazi meza n'isabuni. Asaba abaturage nibura kumara umunota nta kintu bakora igihe bamaze gukoresha iyi miti irimo alukoro ishobora kwaka. Ubuziranenge tuburebera mu buryo butandukanye ariko wenda mise mvuga kuri icyo kibazo warumbajije kijyanye no gutwika gishobora uko izo hand sanitizers zishobora gutwika abantu. Icyo nabivugaho nibyo birashoboka cyane kubera yuko zira hand sanitizers ntago ari amazi asanzwe ntago ari isabune isanzwe ni produit irimo alukoro. Alukoro rero ni kimwe mu binyabutabire gishobora gufata umuriro ku buryo bworoshye. Byumvikane neza yuko zira hand sanitizers zirimo alcohol
inkeya ishoboka ni 60% ibigize zira hand sanitizers byumvikana neza yuko ibyo nari mvuze bijyanye na characteristics za rukoro ishobora gufata umuriro naho birashoboka cyane arukoro muri rusange igira icyo bita flash points iri hejuru no ubushobozi bwo gufata umuriro akenshi rero uyu muntu akoresheje iri ya hand sanitizer abafite nibyo asabwa ntagara kuyikoresha gusa ngo uhite ukomeza ibikorwa byawe bisanzwe ubundi abantu basabwa yuko iri ya hand sanitizer irimo alukoro umuntu ayikoresha nibura akarabing cyangwa agafata intoki ze akashyiraho iya alukoro cyangwa se hand sanitizer akamara umunota wose nibura arimo aragerageza gutuma iya alukoro yuma kuko nyuma y'umunota umwe bimaze kuma neza ku buryo yakomeza ibikorwa bye bikaba binajyanye n'ubundi n'amabwiriza asanzwe yuko kuyisiga mu ntoki bidahagije aho ugomba gutegereza amasegonda hagati ya 40 na 60 kugira ngo niyo virusi ishobore kuba yapfa byumvikane neza yuko nyuma y'umunota umwe ubundi ntago iya alukoro bishobora gufata wa muriro nyuma rero y'uwo munota umwe ushobora gukomeza ugakora ibikorwa byawe kandi uwo muriro ntago wagufata kuko ibyo navugaga bijyanye no gufata umuriro kubasha gufata umuriro ku buryo bworoshye ubundi ni umwuka uvuye muri ya alukoro niwo uba ushobora gutuma umuriro uhura na ya alukoro cyangwa se na wa mwuka uvuye muri ya alukoro hanyuma umuriro nyine ukaba wakwaka kugeza kuri ubu ku isi yose abantu 2,656,391 nibo bamaze kwandura coronavirus 185,156 bamaze guhitanwa nayo na 779,815 bamaze kuyikira Jean François Regis Ndayisenga BTN I Kigali yego Regis Ndayisenga reka tumushimire cyane ariko ikintu nakubwira cyo nyamuneka Haruna we komeye cyane nsuriza Haruna mu biryogo wahundi bita nyonga nyonga mawe n'ugukorera ndaka wa ugira ni Rashid wa mawe ni Rashid naho uyu ngo amwita nyonga nyonga iyi miti rero iyi miti ya sanitizers yose ntaga ariko ifite iki kibazo ahubwo iminyinshi ifite iki kibazo Suzu Alexandre namusuhuje ndanamubwira nawe ibyo bintu utwereka iteka ndakubwira ngo tuba tubize urumva harya bamwitande yaka uri yaka rwose koko Trezor tumushimire cyane kubanga bw'ibyuma abadukubise ikintu gavuga ati dore iminota ntarengwa ngiyi erize mu kanya gato arara tugezeho isoko y'umunezero nizera ko buriya ibintu biza kugenda neza iyi miti rero abafite ibigo ni mugerageze mugaragaze ubuzenenge bw'iyi miti urugero nk'iyi dukoresha hangaha sibyo cyo ntago yaka iyi ni sawa iyi ni sawa rwose avuga cyane nawe kubera ko sinza wacye yesere urumva iyi ni sawa none aka kaba kanahumura neza gusa ariko uje ko none ukurikije icyo inzego zibishinzwe RS bivuga Rwanda Standard Board ubundi nayo kumara hagati y'amasogo na 40 na 60 ntimukanyuzeho nabyo wigira ko mubonye bamaze gusobanura muri rankuru mubonye mu buryo so ariko nkavuga ngo nk'umuntu ufite ubwanwa burebure akamwitabi agakoza ku munwa buriya kubisa isigara ntabwo wasanga yakubirindura so reka twitabe telefone eshatu zonyine yungwete nabe n'abagore badafite ubwanwa reka tesuhuza Virginie ngo kubera abagore badafite ubwanwa Virginie akorera ahantu hamwe aradukurikiye ubu ngubu ari no mu bantu nizere ko ari mu bantu bari muri call center 114 yego bite alo Hallo uhamagara agerageze ajya abanza kupe telefone nako ubu ni sawa noneho akupe telefone
nako agabanye volume ya televiziyo tuyakumvikana natwe mutuvuganire nko mu mudugudu wa Rindiro ni umukozi wo mu rugo ndatwite inda ya mezi 5 ntari pimisha mu rugo ni muhanga mutuvuganire tubone uko twajya kwipimisha uyu urumukozi nishobuja cyangwa muraho neza ndabakurikiye ijana ku ijana urakoze cyane undi nawe aragira ati ubuse bisobanuye ko tutazongera kuzikoresha ni shamayi ku gisozi ugiye ukora ugiye ubanza ugenzure neza icyo ugiye gukoresha utazashuka witwingiye cyane yego ese agasobanuye agasobanuye ku shamana yange we papi byihorere baturage papi byihorere banki y'abaturage ibyo yadukoreye na gahoma munwa uyu mugabo yararenganyijwe cyane yaradukoreshaga ariko gukomwa mu nkokora na banki y'abaturage bituma tutishyurwa ubu natwe turimo kurira mu myotsi ati mwiriwe nitwa Ernest Mperereye Kakiru uwo muntu waho muciye iyo mbyeyi numurozi uwo muntu wishi iyo mbyeyi numurozi numugome nawe yararashwe rwose imana ishimwe ndabemera cyane ndabemera nibikora imana Christophe ndi muyungwe muyungwe rakoze cyumva papi iyo benzi bamanitse mu giti imbwa ntago zayiciye ni Kariopi ni Kariopi bubangutaba urakoze cyane ni Kariopi byirira Celeste mbira Celeste ngo uwo muntu wishe inkoko n'umuntu yamwica nange mukanya umuntu yaranyishe ngo namwahiriye ubwatsi bwirwa bita Gitifu Manuel uwo muntu wari ukwishe akurikiranwe cyangwa se tu telefone ebyiri za nyuma ubundi dukore makacu karenge Celeste umubyizi wacu tuba tutanze turasigamo ya nkuru y'umuntu wavuye Kigali atamuruhango bitene allo gabanya volume ya televiziyo kugira ngo tube twabasha kumvikana bo baravuga ngo akaryoshye ntigahora mwitama abo tudasomeye ubutumwa Celeste tubisegureho cyane ariko ubutumwa tuzabushingireho kadahora mwitama ariko ntagahanze urya nibere rigezaho rikagwa dusuhuze eme bose niba mwiyuzi kiko kigura muco akiri gavana ijambo yavuze sinzaryibagirwa atabagabo barababeshya umugabo amara ko kubyaza abana batanu batandatu ibere ryamara kuba nk'umushumi bimeze nk'ipasi agatangira ngo kaguta akajya kwishakira utwana duto ngo muyobozi eme bose n'umwenda turagusuhuje cyane ariko si ubwabwa gutyo cyangwa nini kwakore gute ngaye nguko abakozi abakoresha mufata abakozi banyu mukitwaza iki gihe cya COVID-19 mukabagaraguza gati ibyo nabo umuntu ubirimo hariho bamwe bafata inyama bakaziteka bakazishyira mu cyumba inyama zikabiza abamunyiri rugo gusa umukozi akajya arya ibigaza abandi bakanazibara mugira ngo bakanazibara ibyo ni ubutindi shimira bari badukurikiye bose harimo Kavese Bosco nawe twakubonye n'abandi Eugene turagushimiye cyane nizera ko umuntu bita Alexandre umeze neza cyane ndifuza ko ku cyumweru twazatumira bamwe mu bacuruzi b'amasanitizer aha ngaha sibyo ikaba debate ndetse na bimwe muri bino bigo bizitegura nabo bakaba bari hariya bakatubwira impamvu bashobora gushyiramo ibintu bishobora kutubirindura Celeste ntakubeshye mu modoka nge sinshobora gushyiramo sanitizer kubera ko nibyo iyi ngi cyane iyi ujyana ino yo mu kigo iyi kigo niyo ukoresha mu modoka yawe oya je bafite ubwo bwoko eh nari ngize ngo ukoresha mu kigo nari kuvuga inti nyamuneka security ubwo kamera bazihindukize bamenye ibikorerwa ngaho tugiye kubasigiramo iyi nkuru n'umwana wavuye mu mujyi wa Kigali atamu ruhango n'ibirenge bitewe no gucuraguzwa n'abanyirabuja abo bakoresha na mugenda mukitwikira ikintu mugafata abakozi banyu nk'icyo ntazi mumenye ko nabo bafite uburenganzira bagomba kurengerwa ntugafata umukozi nk'ikintu wifatiye aho ngaho kikiyorero no uwo mutima wo kutagira ubumuntu ucike rwose reka twibutse abantu amabwiriza na yandi ni ukuguma mu rugo gahunda ni guma mu rugo mukomeza amabwiriza Terezo wibuke ushyiremo ubutumwa bwa polisi kugira ngo abafite izi ngendo bamenye uko basaba ubundi uhita ushyiraho ya nkuru ya wa mwana nayo bayirebe Eliza araba yahageze kontere kuri yamaze no kugera hangaha abayisilamu mukomeze mugire igisibo cyiza ariko binabakundiye muze kunyohereza ku idaku no kwifutari ntose no kubivuga tagitida sidaku ni futari ubwo bamuvumbye cyane muvumbye
Nyamuneka rwose dore ndava hanga hamaze kurya ifutari. Genda ngo witwa Francois kugure. Francois? Ifutari nta Francois mu basiramure. Ta Francois. Tete ya bari witwa byibura Mustafa cyangwa se Haruna njewe? Haduye. Oya nitwa Hamdan. Utazatuma abanyu mu muceri. Uwiteka barinde akomeze guhira imirimo y'intoki zanyu. Celestin, uyu munsi nari kugwerekeza tukajya rugenza ukajya kungurira gaga burusheti ariko ubu niguma mu rugo. Nanjye ubu nerekeje mu rugo. Nsaba Imana. Ariko se reka nkubaze. Ubu koko nzamwohereze koko. Ugiye wageze kubigenza ko nta bivugira hano kuri mikoro. Warebye kubigenza koko nsaba Imana. Nyamuneka dore. So uwiteka barinde. Dushimire mugenzi wacu warutu ibereye kubanga bw'ibyuma de. Trezoro. Ikipe ngari ya BTN yari yobowe na Ahmed Pacific. Reka tugire dutya tuti Saliyoti. Ariko uzakubaza mbane ngofero menye ko ufunge nyine. Nase Ahmed nawe twakwambara ingofero kandi we ni Saliyoti y'abaturage nyine. Kubera ko yari yabayobozi. Bose wari n'umuturage. Nase sumuturage w'u Rwanda. Uziko buriya. Sumuturage w'u Rwanda se? Buriye ziko bita nyiri cyubahiro ari umuturage. Eh, okay. Nicyo nashaka kugana. Aha, nyiri cyubahiro umuturage aho tuye kuko umuturage uratuye. Ariko buriya no kubona umukoresha uzagahagarira timu ku cyumweru bari ubwitange bukomeye cyane. Ubundi abandi bakire bumva ko bagize izisaha bari mu kuvura. Mu kivandimwe. Uyu muco uzagume gutya dusenyera umugo. Tawusezera bitaye. Bizira coronavirus mwubahirize ingamba zose. Gahunda niguma mu rugo amategeko n'amabwiriza nabyo. Byubahirizwe. Elise, reka tuyisiga hano sanitizer kugira ngo niwinjira ntituza uvuye kurese buse twayihakuye uze kuyikoresha. Bye. Nyuma yuko tubagejeje inkuru y'umwana w'umukobwa witwa Mutimana Valentine wakoraga akazi ko mu rugo i Kanombe ho mu mujyi wa Kigali aho yavugaga ko kubera gutotezwa n'abakoresha be we yemeje gutaha iwabo mu Ruhango ho mu Ntara y'Amajyepfo n'amaguru aho yavugaga ko azahagenda iminsi ibiri. Njye nafashe umwanzuro kuko hano nabaga banotezaga ngo byabaye ngombwa ko nitahira n'amaguru ariko kubera Imana ndi bugere mu rugo. Imbogamizi turi kugira ni ugutotezwa ko mu rugo bakavuga ngo korona yaraje ntabwo babasha kugenda. Ubwo rero njye ku bwanjye nafashe umwanzuro kandi numva ko uko naba ameze na bagenzi banjye wenda bakora mu kazi ko mu rugo ariko baba ameze. Ubwo rero rwose nibaduhe ubufasha bashyireho imodoka zibanze zicyura abantu mu rugo rwabo mu ngo zabo. Hari ubundi buryo bari kudusagarira kubera akazi karahagaze ubwo rero ibyo kurya byabaye byose ntabwo bibasha kuboneka ariko rero nyine hari aho nyine ari ikibazo wenda bakubwira ngo ujye mu rugo kubera nta byo kurya bihari bihari ni ukubera abantu benshi bari kuvuga ngo ntabwo twabona ahantu tunyura ngo korona yarateye niyo mpamvu bari kudutoteza cyane ibyo ngibyo ni iby'abakozi na ba nyirabuja badatabuja kenshi ntabwo ntabwo ibyo biba bibareba ahanini uruhare runini usanga ari urw'umugore n'umukozi nibo baba bihanganiye ku bwabo ubwo rero ibonye bidakunda uguramo akawe karenze ukaba wigenda. Ku murongo wa telefone twifuje kumenya uko kuri ubu ameze maze adutangariza ko yacumbitse rimwe undi munsi wakurikiye habuze gato ngo yongere arare inzira bitewe n'umunaniro udasanzwe kubyimba ibirenge n'inzara ariko akagera saa tatu z'ijoro. Nahagurutse i Kanombe mu gitondo na saa tatu nza n'amaguru ndaza nzamangana n'abasirikare bamwe nyine nkagenda mbabeshya ngo ngiye aha n'aha ariko nubwo nababeshye nari kujya ngo ndabe ukuntu nagera mu rugo ngeze ku giti cy'inyoni ndarayo naka icumbi abapolisi bampaye ubufasha banyakira icumbi ndara mu nzira bukeye ndongera ndahaguruka nkomeza kuza n'amaguru ngera mu murenge wa Kinazi ariko ntabwo byari byoroshye nari nananiwe cyane ariko kubona naragezeyo nta kibazo ndashimira Imana. Narinze ngerayo nta kintu nkojeje ku muntu usibye kubyuka nananiwe amaguru yacumbye mbona numva nacitse intege cyane nkanzi ko nazongera no kubyuka ariko narabyutse nta kibazo ubu ndakomeye. Abakozi bo mu rugo ngomba kubavugira kuko nanjye ndiwe
sinjye nyine byari bibayeho n'abandi bose bamwe na bamwe abenshi bibabaho bakemera bakaza n'amaguru kuko bamwe na bamwe bavuga ko kugira ngo bapfire muri Kigali bapfira mu cyaro bemere basotezwe n'imese ko nta kundi byagenda ariko baba bihanganye cyangwa se bohereza imodoka zize zibatwara abashaka gutaha abatahe uwo bafashe neza bahagumye nta kibazo ariko urubyiruko nkanjye bityo n'ibyambayeho n'ibyo mbona by'abakoresha badukorera mbona atari byiza nibatwihanganire batugenze buhoro dukora akazi bakora akazi bashinzwe neza twihangane koronavirusi mose. Ibi bibaye ubwo inzego z'umutekano zidahwema kwibutsa abakozi bo mu rugo kwitwara neza sinibutsa n'abakoresha nabo kudatoteza abakozi cyangwa kuba babirukana muri ibi bihe kuko uburyo bwo kuba bagera iwabo ntabwo. Janvier Semigabo, PTN TV mu mujyi wa Kigali.